Nshuti muteze amatwi Radio Rwanda, namwe bakunze b'ikinamico mwiriweho. Abenshi bavuga ko urukundo ari ikintu gihambaye, kirenze kandi kitagendera ku byo twe dutekereza, nk'uburanga, ubwamamare, ubuhanga n'ibindi. Bavuga kandi ko urukundo rutagurwa, rutanagurirwa, ahubwo ko aho rushatse ruhajya ntirugira gitangira. Nyamara iyo witegereje usanga henshi urukundo rwarabaye ubucuruzi, gucungana no kubarana ngo ninkundana na runaka arakuramo iki nge nkuremo iki. Ese urushako rushingiye kuri iyo mibare, urwo rukundo rurihembera amaherezo rukaza koko? None se ko watenze wabanje kunyura? Shanaho pe, ahubwo nyine imyitozo y'uyu munsi yarinjyana muntu pe. Dufite umukino muri weekend kandi umutoza yakaniye ngo tugomba kuwutsinda byanze bikunze. None reka nkubabariye nawe nakora akarenganyirije hamwe. None ndumva atari wowe nawe. Ntiwumva se? Cyane icyo ngukundira mukobwa mwiza useka amasara agaseseka. Umbabariraho nafuditse ntaranasaba imbabazi. Reka nguhemba kabisa umukunzi. Ariko ibi byose ni kosa sheri. None ko watenze uri mu kazi, hari uburangare bundi wagize? Wagize ngo usaba abakobwa bose nuko babyumva. Reka harumva ko niba mwahanye gahunda akagutanga iminota 30 aho mwavuganye. Ubwo ibintu bicika ukisobanura we nkuri imbere y'ubugenzacyaha. Uwa bafite kwikunda cyane ariko bivanze n'ubujiji bwinshi. Nicyo ngukundira rero rwose. None se kumva ko wamushyira imbere ya byose akazi kagakorwa ryari? Mfasha. Mwene wose wagize ngo yarabitekereza. Abayumva icyambere ari we, haba mu gicuku n'igitondo, amanywa n'umugoroba. Ubu se tuvuga ko umuntu umeze gutyo iyo akazi gahagaze nibwo yakwishimara? Yamaze mubaze nanjye akavuga ati mukunzi wanjye tugeze ishaba akazi karahagaze ngo nujye unyitaho amanywa nijoro. Byaheze sha kari uguhita uba kumwe mwite nawe yaririmbye ngo nubikiwe imbego n'abankabihehe se wambona hehe ko ntaba nkikubereye. Ati niyo wankunda nge sinagukundira kuko ntajo teme inzari gutema amara rukundo we. Ntiwumva se nkunda ukuntu nyuzuza mukunzi. Niyo mpamvu narebye mu bakobwa bose bo ku isi ngasanga nta wakuruta nka kubatiza isi n'isimbi. Ariko se Beno, abakobwa bose bo ku isi wasanze mbarusha iki kugira ngo uhitemo kubansura? Sinabivuga ngo mbivemo kari, ahubwo reka nkubwire ibyo bagusumbya nibyo nabasha kurondora. Bagusumbya ubwasama no gusamara, bakagusumbya agasuzuguro n'ikinyabupfura gike. Wow, Beno, ugira amagambo aryoshye. Nibyo. Ahari yanakura inzoka mu mwobo kandi bizi kuri buyite. Tekereza ubikora gute ngo buri munsi uhora ufite ibintu umbwira kandi biryoheye ugutwi? Cyakora hahirwa umugore uzashaka. Umugore nzashaka nataba Karine nzarushinga rushinguke. Iyo ni imitoma Beno. Oya? None se Karine ni ngiye mukobwa mwiza uba ku isi wenyine? Iyo ndeba ni wowe mbona gusa. Niba hari n'abandi byashoboka ko mwaba muhanije uburanga, ariko umutima mwiza ntawe mwawunganya. Niba ariko bibona ni byiza, reka turebe igihe kizagenda kibigaragaza, kuko niba ariko bimeze. Sheri, Karame, simbona ko dukeneye igihe kirekire cyo gutegereza. None se ko nkuze ukabukuze ni iki kindi dutegereje? Ubu ntabwo twatangira gupanga ibifatika? Ibifatika ubwo ni ibiki ushaka kuvuga Sheri? Nyine tukava muri ibi byatwahuye twaganiriye gato, watashye nanjye ndatashye, nyine tukareba ukuntu twajya tuganirira iwacu ntawe ucungana n'amasaha ngo nijoro riraguye aratashye. Usa ntitwaba twihuse Beno? Oya, reba nta n'amezi 2 turamara dukundana ku mugaragaro, none ngo dutangire dutegure kubana. None se mukunzi, ndakumva kunkunda nkaba ngukunda, ikibazo kirihe niyo twabana uyu munsi? Hari ikigero fatizo se kigena igihe abantu bagomba kumara bakundana kugira ngo babone kurushinga?
nidukererwa noneho umutoza nitumukira pe. aho muraturihuta mu minota 15 turaba tugezeyo yewe ndabona hana mbuta yaje iri mu nzira ariko se ubundi Beno ndakumva uyu munsi byakugendekeye gute kugira ngo utinde kubyuka bigeza none se tuvuye mu myitozo ya nimugoroba sinakubwiye ko mpita njya kureba Karine cyamaye umwana wese umutahana se murararana oya shana byo kurarana ahubwo twaganiriye nta saa sita sijoro n'ukuri kw'Imana umva rero ndyamye amasaha nkangahe gusa ariko rero nawe wizize kuteze none se kuki wagejeje icyo gihe cyose kandi uyu munsi dufite imyitozo mfasha reka gukina niko kazi kacu Beno ndabizi niko kadutungiye imiryango urumva niko kama amata y'umwana n'igitenge cy'umugore niko kagutunze we na mama wawe shamushu ndabizi ko ari nako nkuramo n'ubufasha amabakuru banjye n'abashiki banjye ariko nyine byambayeho shase nkubeshya nawe wabyumva ibyakubaho ni ibiki byatuma wifata ukarara wicaye uzi kubyukira mu myitozo Beno shase mu by'ukuri namenye ko izo saa sita zageze ubundi cyagiye nageze mu rugo ndakaraba mpita ngenda twahuye nka saa moya n'igice turaganira hashize akanya arambwira ngo dutahe burije ngewe numvaga ari nka saa 3 ndebye ku isaha mbona ngo ni za saa sita n'igice ndumira Beno wakunze benshi ariko urukundo ukunda Karine mara byose rutazakugwa amahoro rwose mushu uriya mukobwa ndamukunda urabizi nawe arabizi kandi n'Imana irabizi ariko uzi ko kuva mwakundana nta kindi kikuba mu bwenge kitari Karine ariko urasetse rwose shaho n'amacenga n'amashoti n'imitwe n'ibitego biracyamba mu mushu nabyabe kuba iyo Karine yaje kugufana niho ukina ukagira ngo wahanzweho amba besa uba wigaragaza iyo yaje kuri stade wagira ngo afite ikipe burayasaba kugura akakujyana reka nyine bangira ngo mwereke ko umugabo wazi gutaha izamu neza bivuze ko n'urugo azajya rutaha nta mususu yego ye shaka koze byo ufite umugore witonda kwitonda gusa se shamusho kutavuga se kare n'umuhanga uzi ibitekerezo agira ntiwamenya ko ari umukobwa wagira ngo ni umugabo nawe wa wundi ukuze utakira umugabo w'inkunda rubyino ariko rero niyo mureba mu migendere mu mvugo mu myambarire ubona afite itandukano n'abandi bakobwa akongeraho rero no kuba afite akazi keza kamuha amafaranga ubuse umugore utari Karine yaba ndesha niwe mugore ukuberesha Beno rwose reka nawe umenye ko udaciriritse ikipe yawe guhemba neza ufite imodoka yawe uritwara ubundi Karine we yaba kwitesha se ashingiye kuki ese ko mutaka icyo kunywa ngewe niba fanta nawe ngo usabire fanta Kari oya ngewe niba nkoreye ikawa ndebe ko itotsi byareka nkakora k'ikigoroba ese Kari uranyibukije warayihewe kusa nk'utaryamye utsinze ibitego by'umutwe muri iki gitondo wahora n'iki mwa bantu mwe ko mfite fiyanse natangiza azanyica byaciyemo se ufite fiyanse ngo ubwo kukima mwamisha amakuru mwa bakobwa muri abana babi harya ntitwakubwiye ko Karine asigaye ari fiyanse wa Benoni ubanze koko tutarakubaniye ibintu byarakomeye ubu isegonda umunota isaha yose ni Benoni na Karine ahantu hose harya Benoni uwo nguwo nuwuhe ko numva ntamuzi neza mvara Benoni w'umukinnyi ntawuzi ego di ndamwibutse njya numva umugabo wanjye amuvuga iyo avuye kureba umupira ariko ubanza Benoni uwo nguwo ari umuhanga buri munsi mba numva ngo yatsinze igitego ngo yatanze pase ngo yacenze abantu ajyana ukina wenyine ni umuhanga cyane duhura bwa mbere twahujwe na mubyara wanjye ufana ikipe yawe cyane by'umwihariko agafana Benoni ntangira kujya nkunda ukuntu acenga ikipe yose akayirangiza ukuntu atsinda ibitego ngenda mwiyumvamo cyane natangiye kurusayamo yewe waranasaye none ugeze naho utangira kugira ari we yego mana rero ngendara kwa Benoni ninde bibabwiye none se ko wumva wiri usinzira kandi ukatubwira ngo ni ukubera Benoni ubwo ntimwararanye egora bazi ko nera nawe twararanye ko babarira namenye igihe wazese ko nagejeje mu masaa 5 mbona utaraza nkiryamira none se ubundi hari icyo duhisha koko Kari watubwiye cyagenze bite kugira ngo wirirwe usinzira mu kazi bigeze hariya ntababeshye pe twapanze na Benoni kuganira duhura nka saa moya ariko nashidutsemo na saa 6 zigeze ntazi uko zageze araganira agira amagambo meza akubwira utuntu mbese urukundo ruraho ahubwo ndumva utarasaye gusa ahubwo waranajwenze neza navuga
ukuntu umutaka mama we gira rero tukujye inyuma ujye kuba umutoza sinumvise ngo umugore w'umukinnyi nawe ari umutoza mukuru oya shabye ibyo ntibirageze igihe rwose mvaye igihe cyese kibura yegora nawe se nturakura nk'aba bakobwa ba kera bateretswaga bafite imyaka 25 yarangiza ati ndacyari umwana sindakura yegora cyangwa mu muryango wabo wakoze merihende ikibazo cy'uko nakuze ahubwo ntababeshye mu inshuti zanjye ibyo numva ntariyumva neza ko nawe umugore wa Benoni tukabana burundu tubeshye rero ntabwo umukunda yegora ndamukunda pe nkunda n'imico myiza agira ariko numva hari akantu kabura nanjye ntabasha gusobanura reka ibyo ni ibisanzwe n'ubundi nta muntu wakunda undi ijana ngo yumve nta kanenge amubonaho si uko se ubwo wasanga hari ukuntu gitekereza kuba mwagiye mukundana mbere ukaba ukibagereranya ukumva hari akabura ariko rwose ntibiguce intege bizagenda biza gake gake ariko se ubundi usibye ubutesi bwa Karine umugabo nka Benoni koko w'icyamamara igihugu cyose kiririmba akaba afite imodoka yitwaramo wamunenga iki koko ugawagira umva iby'imitungo sibyo ndeba pe arebe iki uko buriya n'inzu abanamo na mama we niye ku giti cye ntabwo akodesha yewe afite n'amasambu yo mu cyaro arimo amashyamba n'ibipimo by'amakawa nese ubwo undi mugabo ushaka utari uwo ninde koko asati uvuye he akura iki wambara iki kari urashaka nde nanjye nabwiye ko ntazi ikibura pe gusa buriya Benoni yize amashuri abanza gusa ikinyarwanda ntabwo azi kucyandika neza ariko urarwaye Beno ntacyo ndi muzima mama none se ko kurya byakunaniye n'aka gafiriti ushyizeho ntukamaze ewe sinzi uko meze ndumva nta biryo nshaka reka nirire imbuto se wazirarira ukaramuka mwana wa reka gerageza urya ku gafiriti ukamare wenda urye n'akanyama naho se urumva warya imineke gusa ukabasha gutera umupira ukawuhamya koko yewe mama wikwigora rwose ntako ntagerageje ariko ndumva byanze pe buri ejo hari igihe nabyuka mbishaka nkabirya ariko se ntabwo urwaye mwana wa urumva mu maraso no mu mutwe no mu mubiri hose nta kibazo oya wihangayika mama ndi muzima rwose ibi byo kubura peti ni ibintu bisanzwe ubwo rero nizere ko wabibonye ko mfite ukuri ku byo mpora nkubwira mama ko duhora tuganira byinshi ngo namenye ibyo uvuga ari ibihe koko ubwo se ntiwumva igituma ubura peti ikise kandi mama harabura umuntu muzajya musangira nyine akakwinginga byakunaniye ku meza byakwanga akabikujyanira mu cyumba ntubyumva se ariko ye muraseka none se we ntidusangira mama byananira ukanyinginga uramenye ngewe sinsangira nawe nasangiye na so umva bise reba ushaka uwo musangira ugomba gushaka umugore wawe mama buriya ni ikibazo cy'igihe ariko nikigera uzabibona ariko si icyo gihe uhora uvuga mwana wanjye n'igihe nyabaki koko uzakibona we mama dore hambere hawajya gumbwira ngo nturakura kandi so yanshatse afite imyaka 20 none dore wowe ugize 30 n'indi uzakora uzana isunzu wowe gacwa we oya si ikibazo cy'imyaka noneho ariko umenye ko mbere yo kwibikira gushaka umugore hari utundi tuntu umuntu agomba kubanza kwitaho utuhese none se mama nzashake umugore ze yicirwe n'inzara mu maso yanjye ntiduhinga se mfa kandi kuyihingira se ariko two tuntu hora ushaka twintagwira ni uduki Beno turahari nyamara ibintu bitarimwe abantu ubona bimaze iki koko ubundi se uvunikira iki ko nta mwana nta mugore ugira inda yawe nivunikira gusa aha nzaba mbarirwa harya we kwisha tuzajya kwa direteri ryari twavuze ko bazahagurukira hano ku kazi bazagenda saa 8 urumva ko batazagaruka hano ku kazi tuzahurira mu rugo nka saa 9 saa 8 nzaba nabonye umwanya mwe wakabyara cyangwa naho nzaza mutashye nk'igihe tujya gutabara Rufonse Janere ndakumva ejo uzihangane yangeso yawe yihane rwose uzinduke mwana wa direteri tugomba kujya kumuterura twese ntawe ubuzemo ukugerageza shabe yakwiye koko nera direteri n'umwana mwiza kandi n'umugore we n'imfura pe cyane nanjye numvaga nta mwanya mfite ariko ndaza gushakisha uburyo bwose nzaboneke hanyuma se ntabwo uzajya gufana Benoni cyangwa ntabwo uzi ko ejo ikipe y'izakina kuba mugani kujya kuri stade ntabwo ari itegeko mfite umwanya najyayo ariko ntawe ufite nta cyabuza abakinnyi gukina
ubwo se ya kipe ntikayibayeho ra ko numvise ngo ibitego bijyamo ari uko hari ako namwe murakabya mukarusha isosi y'intoki ibitego baboneka ari uko mpari se ndi umutoza ndi umukiriya ariko twavuze ko umugore w'umukinnyi wari umutoza mukuru nawe umutoza w'ikipe akaba ari uwungirije wamuretse se shanira cyangwa ntuzi ko umukinnyi uri mu kibuga areba umugore we muri stade aba ameze nk'umusirikare uri gukorera ipeti n'akaguru yakwemera akagacika da ariko sha ibintu byanjye na Benoni mwarabiremereje kandi nta hantu biragera ariko Benoni umunengaho iki kari yegora uriya musore kagira imico myiza ko atiremereza nk'ibindi byamamare kaganira ikintu umunengaho ni iki koko mumbwirire noneho akina no mu ikipe ikomeye ahembwa neza afite imitungo ibyo ndabyemera pe ako nyine ni kumwe bavuga ngo kami ka muntu n'umutima we yego baba rero umva ndamukunda pe ariko kumwimariramo ngo numve ko ari urwandiko rwanjye byaranze yego mana rero ariko ikintu uhora uvuga kibuta tubwira ni igiki koko kari yegora shana ntababeshye hari igihe nicara nkatekereza nkibaza ukuntu uzabana n'umugabo mu nzu ntazabaza nti koma sava cyangwa ntiba wariyungwa nsubize nkumva ntibyoroshye umuseko ariyo ngo buriya Benoni yize 6 abanza gusa nabibanza atarayarangije yose reka ashobora kuba yaraviriyemo mu wa 5 akina umupira w'amaguru agize imana biramuhira kuri iri jambo azi ry'icyongereza ni good morning nawe umubwire ngo hari ahita gusubiza ngo fine thank you maze guseka uwo musore ni umunyabwenge ubwo si urumva bakubwira ko ugomba kumubera ati ico ukajya umwigisha izo hanyuma se kari ubwo icyo ni ikintu cyatuma wanga umuntu koko ntanjye simvuze ko namwanga ariko nyine ahanini nicyo gituma nsa nk'ugenda bigura intege mu gufata icyemezo cyo kubana nawe ukwiye rero gufata umwanzuro ntukomeze kumutesha umwanya kose cyangwa se niba wumva utamushaka umureka abakobwa hanze abacanye ku maso no ku matwi hose azamwifatira reka mbi ndetse kubyirukankana buriya bizagenda biza gake gake kumwe n'irere yambwiye Japore ni ukuri nta kundi ihangane bibaho kandi ukomere nturi wenyine tukuri inyuma yewe mu mupira w'amaguru twebwe turabimenyereye turatsinda tugatsindwa cyangwa tukanganya uyu munsi rero kuba dutsinzwe nta gishya pe ariko birababaje cyane shaho kuko dore nk'ubu muhise muva ku mwanya wa mbere mujya ku wa kabiri twebwe abakinnyi byose turabimenyera ahubwo hari n'undi mukino utararangira hari igihe wasiga tubaye n'aba gatatu bitewe n'ibiwuvamo nta kundi nyine gikoreka ngo Paul mu cyimbo cya kane utashatse kuza kugushyigikira nta kibazo ariko mbere y'uko umukino utangira twavuganye sinzi ngo ahantu abakozi bose bakorana bagiye niyo mpamvu atabashije kuboneka ku mana yanjye ngo abakozi bose bakorana bagiye hari aho bagiye hanyuma se niko yakubwiye hari ahantu bagiye arewe ngo niba basohotse niba ngo bagiye gusura hehe ntabwo mbyibuka neza yabimbwiye ndimo gutekereza ku mukino icyo nibuka neza ni uko yambwiraga ko atari buze ku kibuga ntabwo shaka peno urabeshywa urabeshywa pe ngo ndabeshywa hanyuma se ngewe ntabwo dukorana cyangwa n'abakozi beza gusa batoranyijwe baba ari bo bagenda ahubwo ntumye nibaza kuko kuki utagiye byakugendekeye gute njyazi ko aho hantu abantu bose bagiye ntahariho cyakora byo Karine ntiyakubeshye da yagiye gusura diregiteri ngo yagiye gusura direke yagiye gusura diregiteri yewe bosi wacu ku kazi ntabwo byumvikana kanumve igerageza reba yanze no kunyitaho ariko nawe Ben utekereza nk'umwana none se niba ahuze n'umuyobozi uragira ngo kwitaba ate reka mu kanya nyine niwahuguka arakwitaba sinzi impamvu Karine mukunda cyane ntashake kubibona reka nongere muhamagare tu alo none se ko wari wanze kumfata ahise
isakupa isakupa da ngo bari ku meza n'indeke mu kanya arampamagara. Mana yanjye ndarambiye gukunda abakobwa pe neza nibagiye kumubwira ngo nashaka byihorera. Beno ndakumva ego kwivumagura ngo urambiwe gukunda abakobwa batabona ko bakunda. Ni nkuko nawe hari abakobwa babikwereka ko tugukunda ariko ukaba udashaka kutubona. Shanira numvaga Karina ariwe gikombe cy'isi ngomba kwegukana, numvaga ari rwo rukweto rwa zahabu ngomba gutsindira. Niyo mpamvu ntajya nitaho ibyo abandi bakobwa bose bakora. Uramukunda ariko ntagukunda. Ngo iki? Kereka niba ushaka kuba nka ya mvura igwa mu ishyamba. Beno ndakumva. Kumvise ibintu Karina gusebya muri bagenzi be. Oya se kandi sinzi niba bazongera no kumusuhuza muhuriye mu nzira. Gusa nyine ndicecekera ngo mutazanyita agateranya. ngo agenda asebya. Ariko mana yanjye asebya se ko namusabye iki? Beno sinabona aho mbihera pe. Bimbwire nawe se ngo uri inka, ngo wize ishuri rimwe ry'ikiburamwaka, ngo nta kongereza uzi, ngo nta gafaransa, ngo nk'iyo umuhungu akakubwira ngo bonjour ngo uhita umusubiza ngo merci monsieur le maître. nyine ni byinshi sinabivuga ngo nzabivemo rwose, tuzavaho munanyita agateranya imiryango. ariko se mana nagucumuyeho iki gituma nta mukunzi twamarana kabiri? ariko Beno uvuga gutyo turi kumwe n'ukuri mbona umva nshingiweho mu nkovu. mva nawe kandi Beno ndakumva. naragukunze mbura uko ngira, ndagukunda ndabikwereka wanga kubibona. oya Beno ndanabikwibwiriye kandi ngo kizira mu muco wacu. Beno ni icyo unenga ngo ngikosore ariko nanjye unkunde. wirira urunera humuzira icyasha nta nenge ugira ikosorwa. Beno urambeshya n'unkunda. ubu se ugiye gusiba Karina mu mutima wawe umusimbuza unera? birakomeye. sha Beno unkunze nagukunda bikakurenga, akwibagiza agahinda kose wagize, akubera akazuba ko mu museso, akariba kakumara inyota, urumuri mu mwijima, ukanangira igicucu ugahuma ku zuba. ese byabagendekeye gute ko mwavugaga ko muri butsinde? mukecuru nanjye ntumbaze rwose, ntabwo numva ukuntu ikipe nk'iri iri ku mwanya wa nyuma yadutsindiye igitego tukananirwa kukishyura. cyangwa ubwo mwagiye mwizeye gutsinda bituma mwirara murajenjeka ngo ikipe iroroshye none irabatsinze. ni nuko byagenze mama. bano bamushumba bo hagati n'abantu b'inyuma rwose barangaye dutsindwa igitego mu buryo bw'amaherere. batangiye ntangira se ntangira icyakubwira ko abatakari namwe mwadutsindiye. ugenda wibeshye. ubusa ikipe yadutsindiye igitego ku munota wa 7, iyo muza kwataka neza tuba twabishyuye tukanabatsinda. atari amakosa yanyu se musige hose kandi mudasubiranamo. ubundi ikipe y'umupira igomba gukina nk'umutwe w'ingabo. niba mutsinze urugamba muba mutsinze mwese. mve ibyo umukecuru avuga Beno, twatsinze twese. ibyo kuvuga ngo twararangaye rwose kwaba ari ukwikura inshingano rufite zo gutsindira ikipe. aha hewe amugani byo guterana amagambo reka tubireke niganiraga buriya twatsinzwe twese. usibye ko nanavugishije ukuri ku giti cyanjye simbabeshye numvaga ntari mu mukino neza. ariko nzi ko naze no kubikubwira nawe nabibonye. imikinire yawe rwose ntabwo yari yayindi ya Beno isanzwe se. nta cenga, nta pasi nzima, nta shoti, wari ufite umukino mubi rwose. ntiwumva ingaruka z'ibyo nkora nkubwira Beno? ntukirya kandi utariye ntabwo wabona imbaraga zo gucenga umuntu cyangwa ngo utere ishoti. uri kumva? imbaraga se yazikurahe umukecuru? ndakumva mwana uwo wawe. murangiye kugikemura rwose na ya gahunda yindi kandi nayo nivo ngiye kuyivana mu nzira vuba rwose. niko bimeze da. ntiwumva se ahubwo inkuru nziza? gira vuba mwana wa, gira vuba rwose umpakuzukuru ngifite akagongo kazima maze njye ngaheka. si ibyo se harya Beno ubu neza pe wakaningura unera ugomba kumurongora vuba nta bintu byo kwirindiriza. ntirindiriza iki se kandi mushu gutinda mu makurusi bakakugonga? ubu nturamara kubona ko ibintu bitinze bipfa? yewe ubanza Karina atari ukukwanga gusa asize anaguhahamuye. nta kindi
gusa ntiyabuze byose yaranyigishije nsigiye isomo. shaka gusubiza umugore mwiza Beno. ngambike Orunera si umusimbura mwiza wa Karindi. ibyo rivugira nta naho bahure rwose ni nk'Akanyaru n'Akagera. Nje ivugire. ariko se umugore mwiza ni iki mwabana mwe ko ari umenya kwita ku mugabo agacunga ibyo mu rugo neza, ikindi mushaka ni iki? ababirirwa birabitse ingwa z'amabara uruhumbira jana mu isura ukagira ngo nabagirwa ba Ryangombe bagenda ku manywa niwe mushima iskiwe. uho rero ibyo uvuze byose nibyo yujuje. ni umukobwa mwiza imbere n'inyuma kuko warubereye kuba umugore wa Beno. none se niba atarankundaga nari kubigenza nemusho nsubiza. umugore utagukunda se wawe umushaka ngo aze kukumarira iki? ibyo sa n'uwugukunda mwana wa kuko urashaka umugore wo kubaka si uwo gutaka sibyo? ariko narumiwe pe, abakobwa ni muri abantu muri inyamaswa. ubwo se wavuze ko yimutse ntanabizi. cyagenza gukora ya raporo ariko wa gatandatu naratashye mbona hari ibintu bitari mu nzu. noneho ngira ngo batwibye. ngiye gutaka mbona wagira ngo watwibye yajonjoyemo ibya Orunera gusa. ubwo se umuhamagaye yavuze ngo ikiwe? yavuga ngo iki se? yarashwawe gusa ngo nagiye, ngo najyanye ibintu byanjye, ngo nta cyawe najyanye, ngo ngiye gukora ubuzima bwanjye. none se ubundi yakoraga ubwawe? ntumbaze. kabigase ko nyine sinabigizeho ikibazo kuko nari naramaze kumenya ibye na Benoni. yarasigaye amuhamagara nkabona nerahise ajya kwitabira hanze cyangwa bakajya guhura yabimpishe kandi akaza parufe ya Benoni imuhumuraho. gapapu zirabwira ariko iyo umuntu mubanayo nari ntarayibona. hanyuma se ubundi Kari, ubwo ngubwo Benoni wajye kugenda yakubwiye ko akugaye iki? ni ibintu bidafututse neza. ubundi byahereye cyagiye tujya kwa diregiteri. uzi ko yampamagaye turi ku meza nkamubwira nti ndaje ngo uhamagare mu kanya. guhera icyo gihe rero ntitwongeye kuvugana neza. mwese akavuga ko ikosa wakoze ari uko wagiye kwa diregiteri cyangwa nuko utamwitabiye ku meza? shangiyeho urabizi nanga guhakirizwa ku muntu. nyuma twavuganye gake ariko numva n'ubundi yarahindutse akajya ambwira ngo abona ntamwubaha, ngo ntazi niba ari uko nta mashuri agira, ibintu nk'ibyo wumva birimo amatiwe. yewe Kari, ubwo nyine ntiyari uwawe. reka Orunera yigireyo, buriya niyo Imana yari yaramugeneye, wowe wari inzira bizacamo gusa. nta kibazo rwose, nanjye iwanjye azaza Benoni si umuhererezi w'abahungu. ahubwo ikimbabaje ndabona mbaburiye intwererano. kandi koko we umenye iminsi yagiye, harya ubukwe ni ryari? si ejo bundi kuwa gatandatu se? ntuzi ko ejo bazajya mu murenge? uzi ko bya bintu byabaye we? njyewe igihe cyose nabyumvaga nk'amagambo kugeza igihe nyine Nera yaje akampaye invitation, ariko ubundi nari nkibifata nk'inzozi nigeze kurota pe. saba abana ko baheze muri muni muntu mushu. ariko nawe ntukansetse mukecuru ngo baheze. none se kunseka mushu Benoni kuva yarongora ntiyambwiye ngo agiye gutembera n'umugore we? nakubaza ntese ko batinze batembereye he ukambwira ngo bazajya muri muni muntu? mukecuru ntabwo nakubwiye muri muntu, mva mbese nakubwiye ko bagiye muri honeymoon. niyo ngiye kuko wambwiye numvaga ntayibuka. none se bazavayo ryari? ubu kwezi ni kugiye gushirara? yewe baraza mu cyumweru gitaha cyangwa ikizakurikiraho mukecuru. none se bataye akazi kabo bahasize basezeye se cyangwa bazabakata iminsi yose batakoze? ukwezi ni kunini umuntu adakora akazi. yewe Orunera yasabye uruhushya ku kazi, naho Benoni we nta kibazo, n'ubundi shampiyona yararangiye ubu turi mu kiruhuko. ngo muri mu kiruhuko kandi wowe mpora nkubona buri munsi ufata umupira ukajya gukina. mfata umwanya nkajya gukora imyitozo ku giti cyanjye kuko mba nanga ko nasubira inyuma, bimwe twita kuvetera. noneho Imana ishimwe. najyaga nibaza icyo babaye ko batagaruka, hari n'igihe nageze aho nibaza niba batarabafatiyeyo. bafatirwa ese mukecuru? aho bagiye muri icyo gihugu, ariko buriya ugira ngo amahanga ni ikintu mwana wa ngo nka kuriya bagufashe udafite ibyangombwa byo gutura aho hantu hari igihe bagufunga da.
ahantu bagiye mukecuru bari mu Rwanda. Honeymoon ntabwo ari ahantu, ni ijambo ry'icyongereza rivuga ukwezi kwa buki. Ibyo se nari kubimenya nte mwana wa ko numvaga ngo bagiye aho nanjye nkumva ko bagiye mu mahanga, wandenganya se? Oya. Ubu numvaga baragiye nko muri Amerika cyangwa muri Afurika. Bari mu kwezi kwa buki mukecuru. Ese mama. none se shisha Shamahi nkunda ukuntu rwose ushimisha iyo twahuye. Uransekeje mana yanjye. mubwire rero ntabwo rero nazanywe no guseka famiye dupanga ibintu byunguka. Reka mbaze nisekere. Ubundi se shaka ko yanyecura ngo ni mabukwe uri hano twapanga iki? Ko yakitse tutapanga. Kwari we hirya hariya se wumva ari muri iyi nzu. Ubundi mbere na mbere banza umbwire ibyo gutandukana n'umugabo bigeze. Ko nawe ntugakabye mahi. Ubu kuko mu mezi 3 mitenya kwaka gatanya. Ariko abayotenera mwanya w'amezi 3 se mumaranye kumwo ntiwayaka. Kira ko taze cyo shaka sha. Kuko mana yanjye ubwo se mu kwezi kumwe wakagatanya ukavuga ko mutandukanyijwe n'iki koko? Shyira mu gaciro abantu bamukiri mu kwa wiki koko. Cyo gabanya ubutesinera. Nagarote se rwose. Kuri ubu rwose nta muntu ugomba kwihambira ku wundi. Iyo utagishaka kubana n'umuntu uragenda ukareka bakabatandukanye. Urumva nako kanya nta n'iminota bifata. Ntugakabye mahi. Ese uragenda ukabwira umucamanza ngo uri mutandukanye n'uyu mugabo agahita batandukanya koko? Mfishije ukuri. Uravuga ko uragenda ukavuga ko utakimushaka. Abacamanza bashatse kukurusha bakubaza byinshi. Uhita babwira uti se nkimukunda. Ahubwo numva nzanamwica. Yego nyagasa. Ariko urakena sha. Ubwo se ukavuga ko wumva uzamwica kubera iki? Byose nindi byo kubikubaza. Urumva umucamanza yakumvuga ko uzica umuntu akajijinganya atenda kubatandukanya. Irega afite ubwa bw'ukura mu tutashye ukamwica. Kona yazabazwa impamvu atabatandukanyije kandi yarabizi ko uwo mugambo uhari. Cyakora koko umuntu yarigeze kwivugira mu rukiko ati nimutantandukanya n'akana kanzamwica akazageraho kuko akamwica. Umucamanza waba waranze kubatandukanya nawe yabizira. Ndi kukubwira ntubyumve se. Wowe genda utegura ikirego neza uvuge ko udagishaka kubana na Benoni. Ariko Shamahi ndumva mfite ubwoba. Ariko hakabanyije ubwoba bw'iki? Mfite ubwoba ko bitazakunda pe. Ubu se ko Benoni ari imfura ikarabye. Ariko nyumve zamurega iki koko? Nagerageje kumutesha umutwe uko nshoboye kose ariko aranga kankunda. Umva Benoni yita ku rugo. Benoni ntiyankoza n'urutoki rwe ngo arankubita. Benoni ntaranambwira nabi na rimwe mu buzima bwe. Ubu namushinja iki koko? Ese burya nuko byagenze mama we. Shabayivuze kuri koko ngo umugore ni intati ntukamutegere ijosi. Ego nyagasani akubwo umugani ninjye wuciriye amahi. Ntacyo mbeshenera. Kareka. Ubu narica nyine ndatimaza ngo ufite umuntu twapanze gahunda yagiye gushaka ifaranga. Ngo namara kuribona zaza tuwane. None kumbe waraje Benoni akwita waragukunda aragukundwa akazibagirwa amasezerano. Umura amahi. Gahunda irahari ntacyo nahinduyeho. Sibyo ahubwo nayishyira mu gaciro umve kujya kurega umuntu nta kintu ufite umushinja. Ariko se ni ngombwa ko ufite impamvu za nyazo. Ireka umuntu hanamuhimbira ubundi ugashaka umunyamategeko uzobereye mu manza maze ukora kutamukubita inshuro. Ubwo umunyamategeko ntabahenze cyane twamuhemba iki? Ariko nera uzi ko abakobwa mudakora mbibonye ubwo se urumva nitumara kwegukana iki gipangu cyangwa iriya modoka urumva tuzabura nk'amafaranga y'umunyamategeko koko? Kutavuga se shabya bisambo byabo byo mu cyaro. Ngaho nyine nyumve. Harya sinakubwiye ko afite n'amashyamba n'amakawa menshi. Oya da. Ahubwo ndibutse. Uzi ko ejo bundi yambwiye ngo afite n'izindi nzu hariya hafi yaho ikipe yabiba we. Ngaho bazinze ebyiri rero. Ubwo byanze bikunze iyo nzu yo turayifite. Ubwo byanze bikunze inzu yo turayifite pe. Cyane. Azatwara iyo ngiyo natwe dutwariye. Ya modoka nawe dushobora kuyitsindira cyangwa tukitwara iyo samu. Gusa Shamahi. Ndakumva. Ndumva mfite ubwoba pe. Sinzi aho imbarutse y'ibintu izava. Kuko nagerageje kumwenzaho kenshi ariko afite kwihangana guhebuje. Abantu buzaza amahonera. Nagarubuzaza mepe.
umva nkubwire aya mafaranga ncitse naba ndi igicucu kimwe iki kiguryi cyapfuye gihagaze ndetse reka nkubwire ngiye kugutegera Beno n'umutego w'umushibuka nawe usimbuka utamushibukanye uzamenya ko data yabyayimo waramutse Beno waramutseho mushumba we mbega umukino wari uryoshye we Messi yagucengeye abasore reka kubivuga sha njyewe se nawe urebye ugira ngo ye Beno ntabwo urebye Champions League nyireba se sha umusara w'umugore mfite hariya wankundiye ariko uzi ko bayingazwa birangiye Beno ukura bayingaruzwa mu hito y'umugore burundu ubwo yatinyutse ashyiramo ya mafilime yirwamo akubuza kwireba umupira uremera koko iyo aza kuba hari akanabimbuza ntacyo ariko byibuza mureba utongera kumbwira ko yongeye gutaha za saa 8 z'ijoro mubuze none ariko ubundi Beno uriya mugore wawe umureye mwiki wagiye umukosora koko kandi nibimora nkubwira nti jya utanga isomo iwawe ntunyumve ngo uzamubwiza umunwa ngo azageraho yisubireho shahe icecekere musho kuko ngo hataka nyir'ubukozwemo ubu se noneho ko yarayaho ntazi ndabasha kuvuga iki reheruka nijoro mu gitondo none dore amasaha ageze nta nkuru ye nzi gusa yagiye akubwiye ko agiye koko yambwiye ryari se musho ejo aho twiriwe ntuhazi natashye nimugoroba nsanga mu rugo hari wa mukozi gusa mbese runera yagiye umwana ati sinzi nabonye agenda gusa none se ugiye hamagara ukakibaza aho cyatumukiye kitakubwiye nawe shahe icecekere nabanje gutegereza ntiwenda mu kanya araje saa 4 zigeze mpfa kumuhamagara ngo azanyitabe se sha mbonye byanze cyakora mwandikira ubutumwa cyo koze bwo shenge arawusubiza bibaze koko gusa yatinyutse kwandikira mu iki aha singiyi akira nawe do isomere dore ngiyi telefone nongere nkwiyame ubwa mbere n'ubwa nyuma wa mugabo we ntukirirwe ungenza sindi uruhinja ubaza aho rwiriwe n'aho rwaraye niba wavuye aho wiriwe ryama ntabere nza kuguha nanjye nimva aho nagiye ndaza ndyame kandi ntiwongere kuntesha umutwe ngayo nguko ibyanjye muvande ariko mwabantu umva ko bavuga ngo umuntu agira kwihangana uyu mugore abaye ari uwanjye akanyarikira gutya Beno aho twahurira ntamufata ibyo namukora n'Imana ibizi ibyo rivuge soni byose kandi umuhamagara ninde mwitabe wumve alo ukatiye aho ngaho haba etaje y'Uburundi hasi haba na sitasiyo ya esanse niho runera ari ariko hakora iki se ubwo rero guhamagaye ko numvise muvugamo ibya runera nanjye simuzi pe ni umusore umbwiye ngo ninze ntwara umugore wanjye ngo yarayiwe ngo gwike ariko ibi ni iki koko gusora n'ibiki mwaka byarama ntabwo ari byo wanditse se reka nanditse ibaruwa none ndabona irimo irasohora ibintu by'amarisiti ukuntu ntazi sha ni komande yashyizwemo na urunera agenda atayisohoye ahubwo karame uramunyibukije we amakuru ye ko hatangiye kunaniranwa n'umugabo we barananiranywe bivugwa se ko ahubwo ngo ari nko guhenerana umwaka wa mbere we nawe utarashira ahubwo ubu se bazageza muri 5, 10, 15 ibyo bimeze bite ese bazayigezamo bashaka iki amakuru avuga ko ari umubare wa runera yabaze ngo agenda abane gato na Beno narangiza leta asaba gatanya amukureho imitungo ajya kwibanira na Mahirwe reka Mahirwe wa musore ugize hano kumureba uriya rwose ngo niwe bapangana iyo migambi baba buriya ni inshuti ye kuva kera ushobora gusanga bamaranye nk'imyaka 6 hanyuma suriya musinzi bazabana mu mariri kimwe kabyaramo ubundi suriya agira akazi hari ahantu muri hoteli akorera udufaranga tw'imyica ntikize gusa amafaranga siyo kibazo da kuko urumva imigambi yabo nibahira Beno bazamukuraho amafaranga menshi ahubwo vuga inzoga yenyuma niba nayabona azayanywera icyumweru barayamaze ariko abantu babaye inyamaswa pe kuriya urunera yagupapuje Beno natari urukundo abizi neza ko agiye kumushakaho imitungo gusa kuri ubu si faranga icyo ridakora n'ikinire cyangwa ninde mukobwa ugikunda umusore ko dusigaye dukunda ibyo batunze neza gura ibishyingiranwa atumira abantu
ajya mu murenge ararahira azi neza ko yihaye igihe ntarengwa azatandukanira n'umugabo we. ko buri icyo utabonaga ni iki bakimara gushyingiranwa si ukwezi kumwe kwaciyemo tukumva ngo basigaye bashihurana buri munsi. Aha wavuze se shawe cyagiye bamukorera ibirori by'isabukuru muri hoteli umugabo atabizi. Uzi ko ngo Benoni yahageze ibirori birimo birarangira akaba ahubwo ari usaba imbabazi ngo ntiyibutse ko umugore we yagize isabukuru. Wowe uravuga ibyo ntabwo noneho uzi ibyabaye ejo bundi. Ngo Runera yasohokanye na Mahirwe batashye aho yakagiye iwe ngo baritahane harara kwa Mahirwe. Yego ko bakobwa bakuwe. Ubwo si inkuru yageze kuri Benoni we. Kandi ngo bwarakeye Mahirwe agafata telefone agahamagara Benoni akamubwira ngo nutware umugore wawe yaraye iwanjye. Ye baba we. Hanyuma se kuko ubwo yagiye kumuzana yamusangayo we. Cyane rwose ngo yabaye nk'umumazi atese kurara aho byagenze biti. Uwo mugore amusubiza ngo umunyarwanda wese yemerewe kurara aho ashaka apfa kuba ntawabangamiye gusa. Shaka kuko n'umwiyenza mushaka ngo batandukane pe. Kumenya bizabavunara. Benoni nawe niba yaramenye icyo bashaka niba ari bwa bwitonzi bwe yaramwihoreye ntugire ngo ajyana murya n'urwaza. Ngo n'icyo gihe yamushyize mu modoka mutahana mu mahoro. Uzi ko Benoni ambabaza ntaramubyaye ubu se zihangana ageze ryari koko. Twebwe inteko iburanisha dutangije ku mugaragaro urubanza rwa Benoni na Orunera. Ni urubanza Benoni asabamo urukiko guhabwa gatanya n'uwo bashakanye Orunera. Reka duhere ku ruhande rwa Benoni urega atubwire muri make ikirego cye. Murakoze nyakubahwa mucamanza. Njyewe Benoni gasaba gatanya n'umugore wanjye Orunera. Twashakanye byemewe n'amategeko. Impamvu nuko kuva twabana yakomeje kumbanira nabi, antuka, asuzugura, antesha agaciro mu bandi kandi anca n'inyuma ariko nkabura ibihamya. Niyambaje imiryango yacu ngo batwunge biguma kuba iby'ubusa. Bigera naho mufata yararanye n'undi mugabo ngereka abantu nabo bari hano. Aho bigeze rero ibigishoboka ko twaguma kubana, niyo mpamvu nsaba gatanya nyakubahwa mucamanza. Gatanya bayiduhe rwose. We bayiduhe. Ceceka nagusora. Ereka twumve n'uruhande rw'urego icyo abivugaho. Wowe Orunera umaze kumva ibyo urego urabyemera cyangwa barakubeshya? Nyakubahwa mucamanza rwose ibyo byo kuvuga ngo naramusuzugwa ngo naramutukaga arambeshyera. Niba afite ibimenyetso nabiza. Vuga utuje. Natuje nyakubahwa mucamanza. Vuga utuje kugira ngo n'ibyo uvuga byandikwe. Ariko nabizana ibyo bimenyetso. Icyo ntakana nuko yasanze naraye ku musore twakundanaga kera. Ariko nabwo icyabinteye namwe mwacyumva rwose. Ubu Benoni uko mumubona nga aheruka gukora inshingano z'umugabo mu kwezi twabanye. Kuva icyo gihe agera mu rugo akaryama areba hirya mpaka mu gitondo. Namwe mubyumve ndi umuntu kandi mfite umubiri. Nyakubahwa perezida w'iburanisha ibyo uyu mugore avuga nta kuri kurimo. Nta mpamvu nimwe yatuma izo nshingano z'abagabo ntazuzuza kuko ndi muzima kandi tubana umunsi ku munsi. Ndakubeshyera se? Ndakubeshyera. Ndagusaba gutuza guceceka. Natuje nyakubahwa. Gusa uyu mugore we yigirira ingeso y'ubusambanyi yamunaniye kuva kera. Ashobora kuva mu rugo kuwa gatanu akazagaruka kuwa mbere mu gitondo ari mu gakungu k'abasore n'abakobwa biga. Ibyo mvuga mfite n'abahamya babizi. Nyakubahwa mucamanza ibyo uyu mugabo avuga mu bisuzumana ubushishozi kuko nta marangamutima ashingiye ku ifuhagira kuko yanshatse ndi mwiza cyane igihe cyose araba yumva bazanjyana. Ikindi kandi kuko atize iyo mbonanye n'umuntu wese twiganye ahita avuga ngo tugiye gusambana. Ubwo sibyo ni ibiki? Kandi iyo yumvise mvuganye n'umuntu icyongereza ahita avuga ngo ubwo turimo kuvuga aho tuza guhurira. Mu bicungana ubushishozi rwose mucamanza. Okay, tumaze kumva ibisobanuro by'impande zombi hari uruhande rufite icyo rwongeraho. Nyakubahwa mucamanza njye icyo nongeraho nuko mwagena mu bushishozi bwanyu uko tugabana imitungo dufitanye kuko twasezeranye imbere y'amategeko ivangamutungo rusange. Benoni wavuga imitungo yose mutunze wowe na Orunera? Nyakubahwa mucamanza imitungo dufitanye n'imodoka imwe, ibindi ni ibikoresho byo mu nzu nk'akabati, ameza, igitanda, matera n'ibindi yatahanye nk'amasahani, ibikombe n'amakaye.
arabeshya nyakubahwa mucamanza. Dufitanye inzu ebyiri, dufitanye imodoka imwe, ikibanza, ishyamba n'isambu, ndetse n'ikawa biri ku ivuko ry'iwabo, ndetse n'ibindi byinshi cyane. Ornella ntiwongera kuvuga udahawe ijambo ndagusohora kandi iburanisha rikomeze. Mumbabarire mucamanza sinongera. Ariko rwose mu bushishozi bwanyu ndumva mwazatugabanya neza, ariko mukampererezaho inzu tubamo mu rugo, mukampa n'imodoka ndetse n'ikibanza, ibindi nawe akabyigumanira. Ndumva mukomeza kutavuga rumwe ku mitungo yanyu. Ubwo rero mugende muzana ibyangombwa imitungo yanyu yanditseho. Byose umugabo niwe ubitunze, niwe ubitunze nyakubahwa mucamanza. Nabizane abibereke byose, kandi ntabeshye ngo hari ibyo adafite. Ntubeshye pe. Nyakubahwa mucamanza, iyo nzu tubamo yiti yacu sibyo. Dore ngiki cyangombwa nakizanye, dore ngiki rwose ni inzu ya mama yadutije. Iyi ndavuga si iyanjye, ni ikipe nkinira bampaye nk'abandi bakinnyi bose ngo mbe hafi y'akazi. Uravugisha ukuri? Niko bimeze rwose nyakubahwa mucamanza. Ariko nyine iyo nzu sinahise nyituramo kuko nari mfite ahomba. Amasambu avuga ari mu cyari wacu saha yanjye n'ay'ababyeyi banjye. Ibyangombwa byayo nabyo ngibi rwose nyakubahwa mucamanza. Nyakubahwa mucamanza mubikurikira neza murebe. Dore ibi byangombwa biri mu mazina y'ababyeyi. Naho ikibanza cyavuga naguze nakiguriye mukuru wanjye, ni ikimenyimenyi mubazo wakigurishije ku ihererekanya ry'ubutaka atarigeranye na mukuru wanjye. Ariko ziko dasaza mukecuru. Umva mbese Ibi byombo byose urabyoza ubivemo. nagira ntese ko wa mukobwa wanjye yigiriye iwabo akaba ataragaruka. Yewe byunamemo nyine nta kundi. Rero neraza kuba umukazana nk'abandi, ubu ni uba rwose abihaye amaboko. Ntukavuge ngo uvuge n'iriya shitani, singishaka no kumva aho bamuvuga rwose. Ahubwo se Beno niwe aracyasinziriye ubura. Urashaka se mama? Ubwo ntiwumvishe ko undi mwana yaje kukureba ngo mube muganira? Yewe naje noneho. Komera shamushu. Komera Beno. Yewe sinkubeshye nibwo nkibuvamo muvande. Naye nananiwe kubyuka rwose. Yewe sha ufite byinshi uri mutekereza kabisa. Niko bimeze. Uzabona ibyawe n'uriya mugore birangiye. Aho bigeze ni ku musozo rwose. Abanza niho hari haruhije kandi hararangiye. Gusoma urubanza rwarangiye kuburanishwa sibyo bizanga. Ceceka wa mwana we. Iyo urubanza rutarasomwa ruba rukiri urubanza, ntiwamenya uko ruzarangira. Ariko rero ngiye nkurikije uko urubanza rwagenze, ndumva afite icyizere rwose ko Beno azatsinda. Azatsinde ba. Ese ko ibimenyetso byivugira. Ahubwo se sha Beno, ndakumva cyageze gute ngo iyi mitungo yose ibita kwanditseho? Uzi ko nanjye byantunguye. Nari nzi ko umukobwa kwibye birangiye. Reka rero mbabwire. Nakazakiza umuntu batazi aho kazafa. Dore iyi nzu njya kuyubaka, nari ngiye kwigira iyanjye. Umutima urambwe utari ko wayubakiye umukecuru ukamukura mu cyaro mukaba muyibanamo. Ntuzabe wiyubakira iyawe nyuma. Ese burya nuko byagenze. Nanjye nari nzi ko ari iyawe pe. Aha, none se cya kibanza cyo byagenze gute ko nabonye kitakwanditseho? Nibyo nakubwiye ko Imana igenda igutegurira utuntu tuzakuramira ejo cyangwa ejo bundi wowe utabizi. Dore kiriya kibanza nakiguze nyina hanze. Mukuru wanjye na mama nibo bakintereteye. Noneho kuboneka ngo ntange ibyangombwa ngo sinye ngo ngire nte biratogora, mpita mbwira mukuru wanjye ntikiyandikeho, ntacyo tuzabisubiramo n'inzu. Ariko se ririya shyano nk'iki kibanza ryari ryarakimenye gute ko twakiguze ritaraza? Ewe mama byose yarabiperereje arabimenya. None se umuntu wagiye kumenya ko dufite ishyamba n'ikawa mu cyaro, urumva ikibanza cya hano mu nkengero z'umugeri cyo yayoberwa? Ereka mukecuru, ndakumva mwana we. Wibuke ko n'abasore dutereta ntacyo dusiga inyuma. Mwivamo. Duhura n'umukobwa ukamubwira ibyo ufite byose, wibwira ko urimo uganiriza umuntu mujyanye mu cyerekezo kimwe. Si nk'ibyo se sha, nanjye nari nzi ko ari umugore uje kubaka ntacyo najyaga muhisha. Umuntu nari naranabwiye ntituzajye gutura mu nzu iri hafi y'aho ikipe iba, ngira ngo ngabanye induru ye kuri mama, agahita nayo yibara mu mitungo yanjye. Uyu munsi nk'uko twabamenyesheje tugiye gusoma urubanza rwa Benoni na Ornella, aho Benoni yasabaga urukiko ko rwamutandukanya n'umugore we bashakanye byemewe n'amategeko ari we Ornella.
nyakubahwa mucamanza rwose mfukamye hano imbere y'inteko iburanisha n'umugabo wanjye Benoni Nkunda nsabye imbabazi ku mugaragaro kandi ndicuza ibibi byose namukoreye ariko iyi gatanya muyisubike. ndakubwiye ngo ndakwibutsa ko uyu munsi ari isomwa ry'urubanza atari umunsi w'iburanishwa urumva. Tumaze gusuzumana ubushishozi inteko iburanisha yemeje ko Benoni atandukanye byemewe n'amategeko n'uwahoze ari umugore we Ornella. Ariko rwose mwamba bari umugabo wanjye tukiyunga ubwo mubikora bishakira ikigo. Tumaze gusuzuma uko ibyangombwa by'imitungo byagaragajwe kandi tumaze no kureba ku bindi bimenyetso bitandukanye urukiko rusanze imitungo igomba kugabanwa ari imodoka n'ibikoresho byo mu nzu kuko ibindi byose byavuzwe bigaragara ko atari imitungo y'ababuranyi nuko rukijijwe. Beno mfukamye imbere yawe kandi umbabarire ntega amatwi ukuri kose ndicuza ibyo nagukoreye byose sinigeze nkubera umugore mwiza nagutesheje umutwe cyane kandi narakubabaje bikomeye ariko Beno mbabarira umpe amahirwe ya nyuma nkwereke Ornella wundi utigeze ubona. Ornella urabona ko umaze umwanya uvuga nakwihoreye ariko urarirukanira agahinda nkumva impuhwe ziraje ariko wibuke ko amazi yamaze kumeneka adashobora kongera babarira Beno twagaruze tujye kugurisha imodoka tuyigabane nk'uko wabishatse iki rukiko rwategetse nta kindi rero. Beno iriya modoka ni iyawe wigure nta n'igiceri cy'ijana nshyizeho ibyo urabizi nta mpamvu rero yo kujya kuyigabana ubwo nuko bitegetswe n'urukiko. urukiko rwabitegetse nyine gusa Beno gira impuhwe za nyuma mu buzima wongere ungirire icyizere rimwe gusa Beno gerageza nkubere umugore mwiza utigeze urota no mu nzozi zawe Beno basi garagariza bwa bupfura n'ubunyangamugayo n'umutima ukomeye nk'uzumbabarire maze nanjye nkwereke ku rundi ruhande rwawe rutigeze ubona. shyiraho ku buzima bwacu tubwishimire tukibufite urupfu iyo rwaje nirwo rutwishimira ku buzima bwacu. nanjye nimuzane nkozeho ku buzima bwanjye mushu kozaho rwakira mugira ngo se nubwo burimo kugenda bukendera sinkiyumva nk'agakumi k'imyaka 25. yewe iyo ni nyinshi ahubwo ngemba mbona ufite nka 18 none se ubeshye ariko Beno buriya se ahubwo Ornella ntakurusha gusaza umva Beno kandi nuko ubwo nk'iryo shyano rya Gashyantare rurigaruye gute mu biganiro kandi twarimo twiganirira dutebya twishimye. reka nimwe reka divayi we twizizoga Beno turimo turifata neza twiganira umuntu uratugoramo uwo mugore twaramutsinze twaramutsinze turamwirukana ntitugishaka kumubona no mu maso yacu rwose nta mpamvu yo kumugarurira mu matwi yacu urumva kandi bavuga ko ukize inkuba yiganira reka niba mutemera kuriya mugore nawe yari inkuba Imana yagejeje ishaka kunkubita. inkuba isanzwe se wari kuba ukubiswe n'itagira amazi yo mu mpeshyi cyane rwose. amakoroni nayo yayo nishaka ngarukire Beno kuko ukize inkuba arayiganira atayiganira ibibazo uriya mugore aba yadutsinze. ye baba mana we ubu se tuba turimo tuvuga iki ko twari kuba twamanjiriwe tudafite ijambo twabaye nk'uko zarwaye imiraramo. mba nicara hano ngasuka ka divayi nkakanywa nta kuvugisha mukecuru ahubwo turebana gusa tumeze nk'ibiragi. Beno nawe yigunza ahantu nk'hariya mu nguni ibitekerezo byamurenze agahinda kamwishe. ubu se muravuga gutyo murumva twari kuba turi kumwe gutyo
ko twateranye ngo dusangire ikirayo ko twishimiye ko twatsinze. ese koko mukecuru ndakumva mushu turavuga gutya twari kuba twateranijwe n'iki ko byari kuba ari agahinda gusa. Agahinda gusa nyine twari kuba twateranyijwe n'agahinda gasaze ndeba Beno n'umwana wanjye amarira agashoka ku matama. ntabwo mutekerezaho twari kuba turahubwo. none se ni muziki iriya nzu yari yayishegeye ngo niyo ashaka. ubu twari kuba twamanutse nagiye kubana n'abandi bakinnyi. mama nawe namucumbikishije. yaraba we niyo mpamvu ngomba kubanza nkisomera kuri kadeva. kasome rwose ntacyo. inywere mushu reka ngasome n'ubundi ubu izi divayi zari kuba zigaramwemo na Orunera ubu utarazivunikiye. oya ni mumwe mwishimye turanywa rwose. kutavuga se yanyana y'intuza nakatekere nako. aho ni ngo ni mahirwe bari barapanganye amanyanga yose. ubu niba uba wicaye muri iyi ntebe sha yateretse akaguru ku kandi nk'umukire uri mu nzu ye atatwariye n'itafari. arakagerekwaho urusyo rutaramvuwe akagenda azabonaho. umuntu w'umusore ufite amaboko abiri n'amaguru abiri n'umutwe muzima utarwaye aricaraho aho gushaka icyo akora akirirwa ahimba amanyanga yo kuzarya ibyo ataruvunikiye. ariko nanjye numvise n'umwemenye ko uriya musore mahirwe yari yarabipanze na Orunera ngo azaza gushaka imitungo ubundi bajye kuyibana. batabipanga se nakubeshye ngiye rwose mushumba unampaye icyo gitekerezo umukobwa w'inshuti yanjye twaradushwaye. hari abantu rero bataye umuntu wumva ibyo ntacyo bibabwiye. maze numvise ngo harimo n'abacuruza abagore babo. oya se kandi acuruza umugore we yasabye akamukwa gute. wumva iyo ubuzima nyine bwanze ubukene bumeze nabi ngo hari igihe umugabo abwira umugore bakikundisha ku wundi mugabo agasambana. urumva noneho ngo agahita bagwaho gituma akabaka amafaranga menshi akava kare. ubundi zari aho bitaniye n'ibyawe na Orunera n'amahirwe si nk'ibyo. ubundi ngo buriya mahirwe niwe inshuti yo kuva kera cyane bakiga. ubuzima rero bwarabananiye mahirwe ahitamo kukoherezaho Orunera ngo aza gukureho imitungo ubundi bajye gukora ubuzima bwabo. yewe imana rero igira neza ibihe byose. uburyarya bwabo ntibubahiriye ahubwo burabagarukiye. erega ubundi uburyarya ntiburyoha. bwaryoha gute se? ahubwo butera uburyarya ni cyane rwose. nta kindi bari gukuramo kirenze kiriya bo kanyagwa. yewe abanyarwanda ni abahanga pe kuko uburyarya butera uburyarya. wabimenye. ndatekereza ko kuri ubu ngubu Orunera yaba umutangabuhamya mwiza. yongeraho ko n'amahirwe yamufasha kuba umubwirizabutumwa mwiza wakwigisha abantu kureka uburyarya bakayoboka inzira y'umurimo. iyo bahuye bararebana umwe yipfuka mu maso baratukana bakora icyo bahuriye mu nzira bakibuka ko imigambi yabo yabapfaye. urumva nyine bameze base bakundanaga ubu wenda ntibabanye wasanga mu nzu bajya bicara bakabisubiramo bakigaya. yewe reka mbabwize ukuri simbabeshye nta mibanire y'amahirwe na Orunera mama wapi. mahirwe se afite iki yatungisha urugo koko ntiba mu kabari habitse. sibye ko niyo yagira ibintu ntiyabibanamo na Orunera. Orunera ndamuzi nta ndaya yabana na mayibobo ngo bubake umuryango. wapi reka batazabyara cyakora. ibyo byo oya mahi ntuhakane niwe wabiteye niwe nta wundi. nigiye gute se none se ndi umucamanza nijye wafashe iriya myanzuro. niwe wanyijeje ibitangaza umbwira ngo ufite umunyamategeko uzobereye kuburana imanza z'amahugu kandi agatsinda. ubu se yatumariye iki? ntitwatsinzwe nk'abadahari. nese ubundi twaratsinzwe gatanya ntiwayibonye. ese nuko wari wabipanze. ok mahi ndakubonye ntumbonye urumva uramukeho kandi imana izaba ariyo iguhemba. imana izaguhembera ibyo wankoreye njyewe ntacyo mfite naguha. ariko se ufashwe n'ibiki ko twaganiraga ngo tweke rwose gituma ariko tukagenda gutyo shagaruka. oya ngwena ariko tuganire ku ivumbura none ukajya wivumbura gutyo. gusa abantu ndababonye pe mahi dupange gahunda nzi ngo turi kumwe tugiye gufatanya gushaka amafaranga kumbi n'umutego wanteze ngo nzasebere imbere y'urukiko mburi yomba niyonjya. ariko si ibyo uvuga n'ibikenera none se byose icyo ntakoze n'iki gituma uvuga gutyo. niba ibyo twapangaga bitaragenze uko twari tubyizeye ni ikosa ryanjye. umaze kumbwira ngo iki mahi ntumbwira ngo twaratsinze ubwo nyine wowe uko byagenze niko wari wabiteguye. uvanera
tuza nkubwire kandi rwose ntukivumbure nk'abana kwa mvuze ngo twaratsinze sinshatse kuvuga ngo nishimiye imyanzuro y'urukiko nubwo rwose nabwo gatanye twayibonye nubwo ibyo twashakaga byo tutabibonye urumva rero ko umunyamategeko wacu rwose ntacyo twamushinja ari gukora atakoze ahubwo si cyo tutamushinja yakoze ni igiki ubusa amafaranga yanjye yose namuhaye ngo nizeye imitungo ari hehe ubu ntarimo yakoresha gahunda ze nanjye ubukene bungeze habi ahubwo ntacyo atakoze ahubwo se yakoze iki ariko nera nawe shyira mu gaciro mbabarira uriya mugabo wawe kubona yaraguketse kera imitungo yose akayandikisha kuri bene wabo twari kumukuraho iki binyuze mu yihe nzira yaranyetse kera se twari dukundanye igihe kingana giti ntuzi ko yari fiyanse wa Karine hanyuma nk'abateranya tugahita dukundana rimwe kuri rimwe tukaba dukoze ubukwe ibyo urabiyobewe wabanye se atari yarabibanditseho kuva kera kose ubwo se twabyita ngo iki wabona rero atajya yizera abagore wenda akaba ariyo mpamvu imitungo yose yandikisha kuri bene wabo hatungo atazagira umugore wenda uza akayimuhuguza cyangwa se akayimutegekamo ibyo rero urumva niyo wazana umunyamategeko uvuye mu ijoro ntacyo yabikoraho nimugenda gusaba nawe mwarampemukiye ntimwabuze byose ariko nayo rwose acururuka yikomeza kundakarira ubu ngiye mahirwe umukunzi wawe naguhemukira koko use wankuye kwa Benoni hari icyo nari mbaye sinaryaga nkaryama nkabaho neza ntacyo nganya nta n'icyo nifuza ngo nyibure none reba uko bimeze nongeye kujya nibaza ubukode bw'inzu aho buva singihembwa natse avanse ku mushahara mpereza umunyamategeko wazanye arira mana we ariko ntukavuga gutyo nera uriya munyamategeko namuzanye mu nyungu zacu twembi kandi n'urubanza twarusoje ku nyungu zacu ngo tubone amafaranga niba byaranze rero ntabwo twabipfa anjye niyo mpamvu naje kugusura hano tukaba turimo tuganira ariko kandi ntitwareka kuvuga umunyamafuta uwo ari we yuko kwa rwose ruguterwa natwe tukitera niba bitaragenze neza reka turebere hamwe icyo twakora kandi rwose nta nubwo kuvuga ngo kanaka niyo byaturutseho hari icyo byakemura icyakora koko nibyo n'ubundi gukomeza kubitekerezaho no kwibabariza umutima nta n'icyo twabihinduraho ikizima ni ukwiyakira ntiwumva se ahubwo se shanira uzi ko tutanaherukana sheri ubu nta kuntu nyine ntiwagira tukagira igira hirya se ngiye wayashawe ingiza y'igikobwa nkunda bisa amahiye ariko si ubwo ubaye iki ntubizi ko nkunda akaboko kawe kankurura nkakanga iyo kansunika nkawe nsunika ahubwo nkurura nzahura sheri ndakumva mukunzi guhora mu mikino n'imiteto gusa imiteto yihariko ntujya umenya igihe gikwiye cyo gukora ikintu n'ikidakwiye cyo kukireka ubwo se uri mu biki urabona aka kanya ari ako kujya muri ibyo reka kwishima ni amahitamo nk'ubu rwose tubishaka twahita tubigira akanya kabyo wagize se ngo kuri kalendari hari iminsi iriho yagenewe kwishimaho sheri ngaho ucuruka rwose ureba uko ngenzi dore meze nabi sheri umva mbabarira nkubwire niyumva ko ntangiye guhumeka insigane ndamira ni ukuri utambura mukunzi ibitambo by'intama si byo byaducunguye yewe urakoze cyane buryo uzi n'inzoga nywa ubwo umuntu twasohokanye inshuro zirenze 10 na zingaye naba ntazi icyo ukunda nkaba ndi muzima se yego twarasohokanye ariko kandi ni kera cyane ntabwo natekerezaga ko waba ukibyibuka ndacyabyibuka rwose ubu se ngewe wibagiwe icyo nkunda wowe ukunda fanta ikonje ugashyiramo n'indimu ubundi ukarya n'ifiriti kumva se wowe ukibuka icyo nywa n'ibyo nkunda kuki wumva ngewe naba naribagiwe ibyo ukunda erega ngewe nagukundaga cyane ubwo se ushatse kuvuga iki Beno ariko ndanibutse ibyo tubivemo ntwongere kuvuga ibintu bijyanye no gukundana Karame wakoze kunyakira ntabwo nabitekerezaga ko wabikora nyuma y'ibintu bitandukanye byabaye uzi neza nashaka kugarukaho ndabizi ariko ntabwo tugomba guheranwa n'ibyahise kuko uracyari umuntu nanjye ndundi kandi itegeko ry'Imana rivuga ko tugomba gukunda bose tutarobanuye uracyari imfura nka kera ntiwahindutse umutima w'urubogobogo wawe nta kirawanduza icyari kinzanye rero gifitanye isano n'ako karirimbo naguhaye ngo ucurange wagize ngo se nakitayeho cyane reka nzamure volume numva icyo kavuga zamura wumve ishati ya familia kuduchungura wamuko
kumva se bavugamo abantu bo muri Bibiliya wabaye umuvugabutumwa bwiza bw'Imana Beno? icyo mvuga urumva abo ni abantu batandukanye bagiye bakora ibyaha bikomeye cyane kandi nyuma bakababarirwa. Nanjye rero nakoze icyaha kimwe gikomeye kandi ndumva kindya ku mutima, ntigituma nsinzira, ntigituma mpumeka, yewe ntigituma nkina ngo numve neza ibyo ndimo nkina. Niyo nsinzi igitego simbasha kukishimira. Umerewe nabi cyane se muvandi? Bikomeye cyane. Niba ufite ibyaha byinshi se wasabye imbabazi abo wahemukiye, nibyo byiza cyane rwose. Uzabanza ujye gusaba imbabazi uwo muntu wakoshereje, niho uzumva ubohotse burundu. Yego uwo muntu turi kumwe andi imbere yambaye ijipo ya kaki n'umupira w'ubururu. Ko nta wundi muntu usuraha kandi n'ibyo uvuga uwo muntu yambaye nkaba mbona ari byo nanjye nambaye. Waba ushaka kuvuga ko ari njye uje gusaba imbabazi? Cyane rwose. Karame, uri umukobwa mwiza w'imico myiza, umunyamurava kandi umunyakuri, ushishoza. Njyewe ndi umugabo w'ikigwari wumva amabwire, uhubuka. Karame, naraguhemukiye bikomeye, ndakubabaza, ngufata nk'umwanzi kubera kubura ubushishozi no kutakwizera, ariko ntibyatinze nahise menya amakosa yanjye. Kumenya ikosa ni byiza kandi nusabye imbabazi bimuvuye ku mutima burya bagomba kuzihabwa. Niba uyu munsi ariho wamenye ko wambabaje. Ibyo nabimenye kera, ariko nk'uko nabikubwiye ndi umugabo udafite ubutwari buhagije. Nabanje kurwana nabyo numva nagusaba imbabazi, ariko bitewe n'ibihe nari ndimo ntabwo byanyoroheye. Gusa kuri uyu munsi naje nje kandi ntabwo ntawe utambabariye. Karame, narakubabaje cyane, none nawe reba ikintu wankorera gikomeye cy'imbabazi, ariko umbabarire twongere twiyunge. Ndakwinginze kandi. Beno, ndakumva. ukuri uvuga menshi cyane nakubabariye kera. Ndagushimiye n'ukuri. Nari nkuzi imico n'ingeso byawe kandi byabaye byose narabibonye, ntacyo ntazi aho cyaturutse. Ntabwo rero nigeze nkurenganya kuko nawe ntiyari wowe, nicyo cyatumye nkubabarira utaransaba imbabazi. Ubu se nka Karine umwari umwe ukwiye kandi utunganye ku isi, nicyo kimukwiye ngo ngishake? Ukwiye gushimwa ute ngo nshake izahabu n'ifeza mbitange habone ikishimwe ryawe? Ubu warambabariye Karine? Narakubabariye. Mana, ugiriye neza umutima wanjye. Iyo nza kuza ngataha nta mbabazi ntahanye urugendo rwari kumbera rurerure pe. Karine, urakoze n'ukuri. Ntashimwe nkeneye Beno. Uyu urarikwiye n'ukuri. Kubabarira ni umuti uvura umutima wakomerekejwe n'uwakomerekeje. Ubwo rero kugira ngo ngire amahoro nagombaga kukubabarira nkivura. Karine, ndakumva. Mpobera nongere kumva uryamye mu gituza nka kera nibwo nemera ko wambabariye. Hobe, rukundo rwanjye rwa kera, uracyariho urakomeye? Ndaho ndakomeye nta kibazo. Uracyantegereje ngo dusubukure urukundo rutazagira iherezo? Gusa nyine byo kugutegereza no gusubukura urukundo ntabwo birimo. Oya Karine, ntabwo byashoboka. Karine niwe mukobwa wenyine nzi wankunda nkamukunda tukubaka rugahama. Abakobwa turahari kandi turi benshi, mbese turi isoko n'amaduka nk'uko mu bitubwira. Oya wivuga utyo. Turi inshuti kuko icyo twapfuye kitarambye, ariko kubana byo ntibishoboka. Kubera iki bitashoboka se Karine? Hari undi wabonye usimbura? Ariko ntibyashoboka habe na gato, kuko wabasha kubona uwo ukunda kundusha, ariko ntiwabona uwo gukunda kundusha. Karine, niba wambabariye mbabarira burundu, siba inzika n'inzigo yose yaba ikikurimo wongera umbonemo Benoni wa kera. Kandi ndakubwiza ukuri ko nurenga ibyabaye ukanyemera nk'umugabo ukubereye ntuzigera ubyicuza na rimwe. Beno, muteze yombi. nta nzika nyigufitiye. Urakoze cyane. Si ikibazo cyo kuba hari undi nagusimbuje. None ikibazo ni iki? Si urwango si n'uburyarya, gusa kongera gukundana ntabwo bishoboka. Mana yanjye, twababariranye byarangiye, uzashaka umugore ukubereye nanjye shaka umugabo umbereye. Nugira ibirori uzajya untumira nanjye ningutanga nzagutumira, ariko kubana byo mbisubiyemo ntabwo bishoboka. Hakubanza urimo wandika igitabo, uzi aho wahereye parara ku mashini udakuraho urutoki. Hano hafite urutonde rw'ibintu ikigo kigomba kwishyura kandi ngomba kurara ndurangije. Aba bose mbona kuri izi mpapuro ugomba kurara ubanditse mu mashini. Hashyiraho n'amafaranga buri wese bagomba kumwishyura. Ntabwo byashoboka pe.
bakane babwire ko uzabiba hejuru nka 8:00. Urateta shakari. Mukanya se wabonye Orunera ava hano ugira ngo yaraje kunsuhuza. Yaraje kumbwira ngo umuyobozi arabishaka bitarenze uyu munsi. Ahubwo uvuze Orunera unyibutse ko ntaguhaye inkuru we. Ze n'amahirwe se cyangwa yabonye umushiri mushyashya? Oya, ni inkuru z'umugabo we wa kera. Benoni se amakuru ye? Sha ejo yaransuye. Kagira inkuru rero. Sha icyari kumunyereka mwicaranye uko yarebaga. Ariko se we ubwo yabitinyutse ate kuza kukureba? Reka yaramaze iminsi abinsaba kuri telefoni ngo arashaka kuzansura akanganiza nkamwangira. Ejo sinzi ukuntu navuze ntere ku bundi wamureka akaza nkumva icyo ambwira. Ubwo rero mvuye gusenga namubwira ntuze kuza ndahari. Hanyuma se ubwo yaraje kukubwira iki mu by'ukuri? Hari ikindi se yaraje kunsaba imbabazi. Kari yime neza udataragureka dore inkuru uri kuyibishya. Ubwo yabitangiye ate we? Akomeza ate kugeza kubwiye ati narakwanze ariko nasanze yankoze ibishitari? Urumva nyine kuvuga neza byari byamunaniye pe. Noneho mba namuguriye ka divayi akunda. Amaze gusomaho ibirahuri bibiri. Kamugezemo ubundi aratangira ati ku izina ry'Imana ngusabye imbabazi Kari. Ati mbabara niwe mukobwa wenyine nabonye twabona tugahuza. Koko. Ubundi atangira ya magambo yasize isukari. Ati niwe gitego cy'abakobwa haba ku isi no mu Rwanda no muri Aziya no Burayi no muri Brazil no muri Argentine ngo hose urabahiga. Ariko disi bero rakunda Brazil na Argentine. Ndibuka ko kera yajyaga akunda gutera imitoma ngo urusha ubwiza nyampinga wa Brazil. Impamvu nuko akunda abakinnyi baho. Ibyo byo ugasanga niyo arimo areba imikino abonyemo nabo bakobwa beza baje ku kibuga. Ngo muri Argentine na Brazil ngo haba abakinnyi bitwa ba Coutinho na ba Rubinho na ba Fabinho ngo akunda cyane. Usanga bazi neza nkuko tuzi ba Jimmy Gatete wo mu Rwanda. Naho iby'umupira nawe bimaze ko kwihisha rero. Jimmy Gatete ubwo bagikira umupira ubu hagezweho bita ba Bogota Alabama. Yewe iby'imipira ntabyo njya menya pe. Ariko kera ngikundana na Benoni najyaga mbimenya uko yahoraga nyereka abakinnyi b'inshuti ze nkagenda mbamenya buke buke. Ariko n'ubundi ndumva mugikundana. Ubuse umuntu wemeye agaca bugufi akagusaba imbabazi urumva atakigukunda we? Kandi ndumva nawe utari shyashya. Ubwo umuntu wemeye kwakiriza za divayi urumva nta kanuka kurimo koko? Benoni ntabwo nigeze mwanga pe. Na kera kose naramukundaga. Ariko yarampemukiye cyane ntabwo twakongera kwiyunga ngo bishoboke. Buriya aza ko yaragiye akajya ahandi hantu ku muntu ntazi. Mba naramubabariye bikarangira dusubirana kuko ndabizi nawe arankunda. Ariko shanire kujya kuri Orunera dukorana tukanabana mu nzu oya. Cyakoze byo nagasuzuguro gakabije. Uzishaka kubona umuntu wawe afatanye n'undi agatoki ku kandi mu muhanda uzi ukuntu bibabaza. Shyiraho rero kubona ari umuntu wawe mwabanaga witaga inshuti yawe waganiriraga byose uzi ngo urimo uramugisha inama. Gusa disi cyarampobeye ngiye kumva numva kiraturutse kirarize nanjye mfatwa n'ikiniga ndarata uburuhoza undi. Ibyo se kandi ni ibiki? Umugabo ararira se sinumva ngo amarira yabatemba ajya mu nda. Benoni rero yumvise ko mubabariye ariko ntashobora kubana nawe atemba ku matama arashoka agera ku mukandara. Egoko. Hanyuma se kumbwiye ngo nawe wararize wowe warishijwe n'iki? Hakoze kubona inshuti yawe iriranire bitera agahinda. Byongeyeho kubona umugabo amarira yashotse yageze ku matama kandi uzi ko impamvu ari wowe iturutseho nawe ntabwo wakwihangana. Ryambwiye ngo Benoni ntabwo mwakongera kubana. Ahubwo mwiguma gukereza abana gutangira amashuri kuko Karine na Benoni ni pata na ruki. Ibyo bisubizaho bikwenire. Benoni twaba inshuti zisanzwe ariko ibyo kubana byararangiye burundu pe. Singaho nibereye. Bipfa kuba byararangiye nta rukiko rwabitegetse. Nimwebwe mwahisemo ko birangira. Nimushaka muzanahitamo ko bitangira. Mupfa kuba nta tegeko muzaba mwishe. Wa mukobwa arihe ngo mfungure n'akano gasome di? Ariko sha usiko nta misomere yawe Beno. Ubwo arategereza umukobwa azana urufunguzo ubone kumwenzoga koko? Ndamutegereza ruza reda. Nigeze kugira nyafunguza icupa nkoresheje iryinyo. Ryari rivuyemo. Sana kubije yero ndahise ndahira ko ntazongera. Zana nkwereke. Akira.
akira inzoga yawe keramo rwose warisogesha aziko ibintu byo gufunguza inzoga yindi byananiye iyo ngiye kubikora mba numva ntaziri bufunguke nidafunguka numva nigeye ubwoba ngo nayimena da ni ubwoba bw'ubusa ariko ubundi ntacyo yaba kuko icupa ufashe ritambitse ntabwo rishobora gufunguka hafunguka iringiro riba rihagaze kuko umufuniko waryo nyine niwo ushyiramo imbaraga ngo ufunguke yewe umuhanga ni ukuri nzabikorera mu rugo imeneke ntawe mbona singiye kuzarutanga mu kabari nta kibazo uzabanza ubyige wiherereye niko bimeze da karo wari ukimbwira ibyawe na Karine ati nakubabariye kera cyane ati narakubabariye nanjye aho ndi ntisintana ariko coye kushaka nyine ko duhita dusubukura umubano tugakora ubukwe bwacu simbi bukojeje atashwi ntabwo byakunda guteze ati icyangombwa nuko nta rubanza nkubaraho tuzaba inshuti atari ko ibyo kubana byo ati ni ikizira aransembera burundu none se imbabazi zo wabonaga ari umuntu wakubabariye koko cyangwa wabonaga harimo akantu k'imbereka ni ukuri nabonaga nta buryarya burimo pe umuntu se wampubiye akangwamo twembi tugashiduka turimo turira ubwo yaba yari yamarira y'ingona bajya bavuga Karine ni umwana mwiza ntabwo yabishobora kukuryarya bigezaho pe ahubwo buriya ni bimwe by'abakobwa babanza kwijijisha ariko buriya nawe yaragutegereje rwose yibaza igihe uzagarukira erega Karine uramukunda cyane kandi nawe arabizi ko umukunda urumva rero ntabwo yakwitesha umusore umukunda cyane ngo ajye gushakisha abakunda musho ndakumva ko bikaze wa mugabo we ibyo byose nanjye narabiketse nkomeza kumubaza utubazo ngo numve ko hari amakuru namukuramo ariko aransembera burundu neza neza ngo kubaka kwacu byararangiye ngo nta n'icyabisubukura ngo bizakunde yabonye undi musore ngo iki nanjye nibazaga ikintu cyatuma gutsembera bigeze aho ngaho kikanyobera kandi nzi ko agukunda buriya yabonye undi musore nawe umeze neza ufite akantu ariko musho uzi ko ari byo buriya yabonye undi musore tu birashoboka Beno uyu mushenzi waje kuntetera umukobwa ninde koko ubu yarananiwe kujya gushaka uwakandekera Karine wanjye se utangiye gutukanira umukobwa utari uwawe Karine za rugo wamubyaye niwamubonye akuze kandi ntanagenda mu rupangu uko wamubonye niko n'abandi bamubonye ubu nkora iki koko nawe ngira inama nk'umuntu w'umugabo uzi ibyanjye byose ubu koko nzabonera umukobwa tuzakundana nka Karine babaye uretse kujya mu maganya nka Yeremiya burya ibintu bitararangira biba bigishoboka guhinduka mva kandi mushumba nawe niko bimeze Beno wenda kubwira ko yankuriye inzira ku murima kandi nawe ukambwira uti buriya ni ukubera umusore bahise bakundana warangiza ngo hari icyo twahinduraho none se Beno muri shampiyona yarangiye watsinzemo ibitego bingahe ibitego se ndikunda byibuka ni 18 nawe igikombe cy'amahoro ni 7 ubwo watsinze ibitego 25 mu mwaka ushize ubwo ukiraho kuri 30 kuko no mu gikombe cyo kwihesha agaciro natsinzemo 5 sawa ibitego 30 mu mwaka umwe none ko mbazi ibyo none se Beno ibyo bitego byose hari na kimwe wigeze utsinda mu izamu ritarinzwe ariko ntabwo numva icyo ushaka kumbaza rwose ritarinzwe gute nyine ndakubaza hari icyo watsinze kuko ikipe mwari muhanganye idafite umunyezamu urihagazemo ndetse n'abinyuma bo kumurina ngo utamugeraho ntacyo byose babaga barimo ariko gusa sinuva impamvu nkubaza icyo nakora ngo Karine ntacike ntawe ukambaza iby'ibitego n'abazamu gusa ibyo bihuriye hehe usibye tuba niki nyine nkuko kuba izamu ririnzwe n'umunyezamu bitakubuza gutsinda igitego ni nako kuba Karine afite umuntu umutereta bitakubuza kumwegukana ubwo ni gute koko umuntu ukorera leta abuze amafaranga ariko ubanza ukeka ko gukorera leta ari ukujya mu kirondo gucukura ayo mafaranga uvuga amahi gusa abantu bose bakorera leta bahorana amafaranga yego ntibayahorana ariko rwose nkaho ukorera ikigo gikomeye ntabwo abura amafaranga yo kwishyura inzu ubamo pe noneho ubwo urumva ari imitwe ndi kugutekera oya ntabwo mvuze ko ari imitwe ariko rwose n'ubu ntarimo mbyumva ukuntu wabura amafaranga yo kwishyura ubukode nanjye ukorera abakire ntayabura koko kuki se wariho wayabuze none se wagira ngo nyabure ryari ko nari mfite amazu ya Benoni nicaragamo ngashyira akaguru ku kandi sinibaza icyo ndya n'icyo nambara wagira ngo nyabure ryari ariko rero na mbere yo kubana na Benoni wari uriho kandi wabaga mu mujyi kutayaburaga barakumanuye ku mushahara se cyangwa ntabwo ku kwezi babahembye none se nkiri umukobwa ko nabanaga na Karine
tugafatanya kwishyura inzu nanone nzasubire tubane n'ibyo namukoreye byose. Ese wagize ngo hari ikintu kiba kidahinduka cyangwa kidashoboka? Aricyo gisubizo cyonyine gisigaye wagenda mukongera mukabana da. Ariko mayi uzamenya ko wakuze ryari ko wigira nk'umwana kandi ushaje ngo se natunguka imbere ya Karine mubwira ngo iki? Amubwira uti nje kugusaba imbabazi kuko naraguhemukiye none ndaje twimwe kandi twongere tubane. Ibyo ntabyo nakora njye Ornera ntabyo nakora rwose sinabasha kubikira umutwe Karine ngo ndamwingingira kubana nawe. Ibyo bimenye pe niba hari ayo ufite uyamenye kwishyura inzu niba utanayafite kandi uyereke ndashaka ubundi buryo bwanjye bikemura. Wivunika nakumvaga ubundi se urumva Karine nawe yakubwira ngo ndakubabarera ngo ngwino twongere tubane hejuru y'ibyo yamukoreye. Niyo yabyemera njye sinabyemera. Ese ubwo twagiye tuvugana iki turi mu rugo twenyine maze no mu kazi tuvugana ari uko turi mu gikundi cy'abandi bantu naho ndi kuva twatandukana mu nzu sindongera kuvugana nawe turi babiri gusa pe. Ubwo se nk'aho ibintu ushaka kumubwira cyangwa ashaka kukubwira mu bijyanye n'akazi? Imana tugira nuko ntawe duhurira gukora mu buvugizi n'itumanaho naho ngewe nkibera hasi mu kwakira neza abatugana. Urumva rero ntawe tujya duhurira niyo yaciyeho kandi nigira nk'ubuze ku buryo arenga ntamuvugishije. Aha ntumve ibyanyu bitoroshye bimeze nk'iki kibazo cyawe cy'amafaranga. Shakira amafaranga uyame rwose mahi wowe wajya ureka gukunda amafaranga gukabye kandi ubu nkubwiye ngo dusohoke dushyiramo agakweto tukagenda. Erega kuyaguha simbyanze ariko ikibazo ni kimwe ni ukumenya ngo nzayaguha kugeza ryari kuko rwose ntabwo byumvikana ukuntu wakora ukwezi ngo ubuze amafaranga akodesha inzu. Yego uravuga gukodesha gusa ukagira ngo inda narayihagaritse simbya se sinambara se sinkenera gutega njyana nava mu kazi se kandi rega yuko ko nanafashe avance ku mushahara ndimo ntegura ibya rwa rubanza ubu rero nsigaye mpembwa ubusabusa. Wagize igitekerezo rero numva niba ari ibyo ngibyo nta gahunda ufite yo kuzongera kwibonera amafaranga aho kujya nkodesha inzu ebyiri ngwino tubane muri iyi kandi nkubwira ko nsigaye mpembwa ubusabusa. Ubu se ufite amafaranga yategura ubukwe wenyine? Ubukwe? Ariko ubwo ngibyo by'ubukwe ni ibiki? Ubukwe se nibwo banisha abantu ko babanishwa n'urukundo? Kereka niba utankunda cyakoze. Ndagukunda pe kandi urabizi ariko nyine n'iriya kanzu y'umuntu ayambaye ababyeyi bicaye hariya imbere inshuti n'abavandimwe bagushagaye ubona bishimishije. Erega nanjye simvuga ko atari byiza ariko bisaba ubushobozi nawe urabizi kandi ntawe uhari nawe urabibona gusa ibirori ntibijya bishirerega ushobora kuza tukibana ejo cyangwa ejo bundi amafaranga aboneka ubukwe tukabukora da. Ariko ibyo nta kibazo kirimo koko. Hari abo njya mbona basezerana bafite n'imyaka 50 cyane rwose. Ikibazo ni iki ubu se tubanye ko twaba tubaye umuryango abantu batangira kujya badusura bajya badusura muri iyi nzu ingana itya? Twahindura nyine tukajya mu yisumbuye ifite nk'ibyumba 2 ariko urumva ntibyangana nyine no gukodesha inzu 2. Noneho reka njye kwizanira imyenda. Imyenda? None si ureka tukabanza byibuze tugashaka inzu none ukazimukare wimukiramo. Mva kandi umbwira ko nyiri inzu arimo anyishyuza amereye nabi. Ariko yanihangana. Umva ahubwo reka ngende mu rufunguzo rw'inzu ye ubundi nze tube tubana hano inzu tuzayishaka turi kumwe nituyibona twimukane. Urakoze Beno wanzaniye uturabo duhumura neza. Urakoze gushima nawe. Izi ndabo rero ndifuza kuko ziguhumuriye kandi zikagushimisha ariko ijambo ryawe ryampumuriza umutima wanjye kandi rikanawushimisha. Ijambo ryanjye rihe Beno ni irihe jambo ushaka kumva rinturutseho risumbye nakubwiye? Ayo wambwiye yose nta na rimwe numvise kuko iryo nshaka kumva nturarivuga. Ariko ibi ni ibikira Beno uri gatumwa cyangwa? Ndi gatumwa gusa ndi n'agatererano. Icyo nshaka ni kimwe gusa ijambo riturisha umutima wanjye nkongera kunizerwa no kugira ubuzima. Ariko iryo jambo ushaka kumva ni irihe ngo ndikubwira ariko mbone gukiza? Dore utangiye kuzenga amarira mu maso ntabwo nshaka kongera kukubona urira. Iyo urize urandiza kandi ngewe uyu munsi nta gahunda afite yo kurira Beno. Ndakwinginze Kari nyemerera ko uzambera umugore gusa nta kindi. Beno ibyo bintu nabiguhakaniye guhera mu mezi menshi cyane ashize nkubwira ko bitashoboka
uyu munsi nabigusubiriyemo inshuro ntazi umubare wazo sinzi rero icyo ushaka ko nkubwira kugira ngo wumve. Kari ndapfukamye rwose wowe umuntu wenyine mfukamiye mu buzima bwanjye ndakwinginze kugira ngo umpe icyo umutima wanjye ushaka. Ntabwo ari wowe mukobwa wenyine nabasha kubana nawe ku isi ahubwo niwe mukobwa wenyine ntabasha kubaho ntabanye nawe ku isi. Ndakwinginze akiri ko nta cy'imodoka yanjye nayo yijyana ariko mbabarira nk'icyo ngushakaho ndakwinginze kandi. Nta mpano zawe nshaka Beno, subirana urufunguzo rw'imodoka yawe niba kandi n'izindi aba ari urwitwazo uzisubirana ariko ureke kunsaba bidashoboka. Umva Beno, hano haje umuntu uhaguruka vuba atagusanga upfukamye hasi ntabwo twabona icyo tumubwira. Karini sheri bite kudakoma? Beno wambabarira ugahaguruka koko nanjye igira hirya mpfukame kandi uceceke ntuvuge ibyo turimo. Mupfukamye hasi se mwabaye iki Kari? Ndeka mfukame wa muvandimwe we birakwiye nishakana n'akamba ariko turapfukamye ratangira ni inshuti yanjye hari akabazo gakomeye dufite turimo gusengera. Ariko murapfukama mugasenga kugeza ubwo murize cyane. Bibaho da hari igihe wegerana n'Imana cyane n'amarira akaza. Nibyo ni byiza pe abantu nkamwe musenga cyane rwose hari abantu benshi muba musengera mutabizi. Urugero kanjye mperuka kwinjira mu kiliziya rwose nkomezwa. Urumva rero ko ntunzwe n'amasengesho yanyu. Ariko se usindogoye isengesho ryanyura? Oya ntabwo rero twahereye kare dusenga usanze twari turangije. Uyu yitwa Benoni n'inshuti yanjye. Uyu niwe Benoni mbese? Yego uyu niwe. Beno uyu nawe ni Ruwi n'umukunzi wanjye. Ni byiza. Beno, how are you doing my brother? Sheri vuga ururimi twese twumva ibyo bintu byawe ubanza ari wowe wenyine ubyumva hano. Wowe na Benoni se muvuga ururimi rumwe nk'inka? Benoni sinzi we niba abyumva cyangwa atabyumva gusa icyo nzi nuko ngewe ntabyumva numva ikinyarwanda kandi nawe ndabizi urakivuga neza. Bari icyo ukoresha rero? Rego ururimi rwacu ruraduhuza kandi ruduhuza neza kurusha ibyo birimi by'amahanga usanga tuvuga tutanabizi neza kuko umunyarwanda w'iburasirazuba iyo abwiye w'iburengerazuba atamashyo amusubiza nta mususu. Muravuga ukuri guys, you are right. Beno bari barakumbwiye nkumva nyine nkugira amatsiko ariko finally I get to meet you myself. Ruwi nta kinyarwanda uzi ucyo waguma kuvuga ibintu kandi twakubwiye ko tutarimo kubyumva. Kari Karame urabeho rero reka ngende ngaho sigara uganiriza umushyitsi wawe njyewe ndatashye. Ese nta kintu wakoze sheri? Ikintu nakoze nari gukora ikisuku. Ndabona amasafuriya yiberanga nta kintu kirimo kandi nzi ko wiriwe hano utagiye mu kazi. Ibi ni ikira none bashaka ko ntekanera? None se ubu burara kandi dufite ibiryo nibyo byiza. Niba ushonje se watetse ntidufite gaze wumva bitinda? Ariko sheri nawe ntukanyicisha imirimo. Ubu saa 3 ntangire nteke kandi wiriwaha. Ubu si uteka wari kubiki? Ariko ubu nzajya guhendereza mu makono n'umuntu w'umugabo koko? Urumva ko atari ukunsuzugura nawe utiretse? Ayayaye cyangwa uzashimishwa nuko abaturanyi bose bazajya bavuga ngo umugabo wawe yabaye inganzwa. Ngo ne wirirwa mu gikoni. Igikoni se ukigiyemo cyakwica? Ubu se ko nazaga kugusuka ntekera wabaga iki? Oronera mva nkubwire ugomba gutandukanya ibintu. Uko twabaga tukiri ingaragu bitandukanye nuko tubahungu ubu twarashakanye. Biriya byose nabikoraga kuko nari nkiri umusore ntawe nari mfite wo gusiganya. Ariko ubundi umugabo ntabwo ngomba kujya mu gikoni kandi mfite umugore. Ubu se ku kazi guteka ubiki? Kandi unateka byinshi. Haswe hano wateka agakombe kamwe k'umuceri ko ntiwakwegera umuriro. Gucyocyorana ntacyo biro tumarira icyonzi cyo nuko guteka ari inshingano zawe. Nkuko ntaragusiganya kujya kuva amazi yabuze nawe ntuzongere kunsiganya imirimo mu gikoni cyangwa gukora isuku yo mu rugo. Niba ushoboye uteke niba utabishoboye bereka turyame. Ntabyo nteka tuburare. Kuko umunanira mvanye ku kazi rwose ntabwo nabasha kwicara imbere y'inkono. Ariko ubundi kuki usigaye utaha amajoro muri iyi minsi? Amasaha akazi barayongereye. Sinakubwiye se ko muri iyi minsi hari ahantu banjyanye mu butumwa bw'akazi. Dusigaye
dusigaye tugenda tukirwayo tugataha bwije. Ndumva rero umwanzuro wo gushaka umukozi niba ari ibizamara iminsi. Ngo umukozi? Umukozi se tukazamuhemba iki? Ntabwo yabura. Naringize Imana mbonye aka kamisiyo none ngo kugira ngo tukifashishe twikenura ngo ntangire ngashakemo abakozi. Ari kwa amafaranga ibihumbi nka bingahe twaha umwana ukora mu rugo ntabwo arayo twabura. Ariko uravuga ngo ibihumbi nka bingahe ukagira ngo uwo mwana azajya ataha ajye kurya iwabo ntuzajya umuhahira none wagira ngo ntuzajya no gushaka inzu itari ingi ngo ubone icyumba azajya abamo. Ibyo byose si amafaranga azava he? Ibyo byose ntabwo biruta ubuzima bwacu. Nzamushaka rwose njye mwishyurira. Ubu se sinabwire none nkaba ngiye no kuburara. Hari wowe ubyishakiye ariko. Yego ye. Ubu si uteka ntuba wariye none ngo uzazana umukozi ujye umwishyura. Nzamuzana rwose kandi nzajya mwishyura yanjye. Ntabwo nzigera ngusaba kumunyishyurira. Ese uzajya umwishyura yawe ukuye he? Mbona n'akazi ko muri hoteli kabaye ikibuno. Ubu se ntumaze icyumweru cya kabiri wirirwa hano baraguhagaritse? Ubuze igihe bazongera kugutumiraho. None se kuba muri hoteli akazi karagabanutse n'abakozi bakatugabanya ntiyavuze ko ndi umushomeri nta kazi mfite. Ejo cyangwa ejo bundi kazagaruka wongera badutumeho tugasubiremo dukore. Nuko sinkubujije gusuza ubwenge wajya unatekereza impamvu akazi kaba gakeya ukaba muri abo ngabo baheraho bagabanya. Mva nkubwire Nera, fata umwanzuro w'icyo ukora. Ndakuzi rwose ugeze mu mpaka uburana urwandanze. Urateka cyangwa turaburara? Umunaniro mfite ntabwo watuma nteka. Nanjye nzara mfite rero ntabwo yatuma ndyama. Wino tujye gutekesha ifiriti hano hirya mu kabari. Turenze n'icupa ubundi turari byo turarira. Mbona turimo tugenda twerekeza mu gice cy'ibyumba. Nyine ni ibyumba biba byarateguwe nyine ngo abantu bajye baganiriramo ntawe barugoya. Ubu se utu ni twa twumba baganiriramo twitwa bingaro twaba twubatse neza gutya. Wabimenye rwose izi ni bingaro ahubwo nuko nyine izi ngizi ari za hoteli. Urumva rero ko zigomba kuba zisirimutse zitandukanye n'izo mu tubari. Ahubwo ni karibu injira rwose muri bingaro yacu naguteguriye. Unzanye mu cyumba gukora ikiruwi. Humura nta kibazo ariko wivuga cyane kandi twasohotse. Ko twavuganye ko dusohotse se twigize tuvugana ibyo kuza mu byumba. Urabeho rero ngenda sohotse kandi ndanitahiye. Oya wigenda shaka ari wigenda rwose nta kibazo gihari. Iki ntabwo ari icyumba ahubwo ni bingaro yo kuganiriramo. Ariko waretse kumpindura injiji we. Ubu ni ukuvuga ko ntazi gutandukanya icyumba cyo kuraramo na bingaro. Nuko ricara tuganire kari. Iki ntabwo ari icyumba ahubwo nuko bingaro zo muri hoteli ziba ziyubashye cyane nyine nkuko nguko nyine nabikubwiye. Bingaro ishashe irimo utubati irimo intebe irimo aho kumanika imyenda irimo n'isume. Nyine byose babishyiramo kugira ngo nyine niba murimo mufata nk'agacupa mukagira ibyago kakabamenekaho mufate sume mwihanagure. Niba kandi urisomye ukumva rikugezemo muri hoteli ntabwo bakunda abasinzi. Ukuramo imyenda ukayimanika hariya ubundi ukaryama ukaruhuka zamara kugushira mukabyuka. Sawa niba nta bindi bintu ugamije reka nicare tuganire. Niwumva se ahubwo none se ubwo urumva ibindi utekereza nabangamije ni nk'ibikira ariko banza unyegere hano sha. Ibyo abasore mama ushaka se ntubizi cyane abazanye abakobwa ahantu nk'aha. Reka ntabyo nzi da aribyo nigeze ngusaba se njyewe ariko witinya nyegera cyane sha. Humura rwose wisanzure ariko ntuzi ko ndi uwawe. Ubwo se kandi kutangiye kumfungura ishati sha ufite amabere meza we. Eko wanyeretse nkareba sha. We nakubwiye ko ahantu rimwe yanyu uyu nawe ye sasta nukuza kundera mu gitondo nimugoroba ninjoro mu gicuku ryari hose nuko. Mwiriwe ko mutugendeye mu basasita. Turabagendereye ngo muduhe ibyakumanywa. Amakuru se sheri. Ni meza. None se ko mbona ukiri mu kazi kandi amasaha y'ikiruhuko yageze. Hano umuntu afite akazi kenshi byo kuruhuka ntabwo biba bimureba. Ubu ndakora nduhuka ari uko mwarangije. Funga imashini rero tubanze tujye kurya. Umva sherira
ndakubwira n'akazi kambanye kenshi ntabyo kuruhuka utifunga imashini tugende. nyine nabyumvise ariko akanya ko kurya rwose ntabwo ari kanini ku buryo warinda kubwirirwa. humura ntabwo tugenda n'amaguru cyangwa ngo tujye gutega. Dore benzi yanjye nayizanye iri hariya imbere n'iparitse. Louis wingora rwose mbanze ndangiza akazi ka boss wanjye. Nimbona umwanya ndajya kurya mbirangije. Ninkubura ndareba aho ngura amata rwose mbari yongo. ahubwo we wingora ngwino tujye kurya. akazi ka boss wawe se nibiki ko nuwakiza akazi yapfuye atakarangije ariko akiriho yakoze ibyo yagombaga gukora. Nanjye rero reka nkora ibyo ngomba gukora. ariko shiri aka kazi urambararaho uzi ko wagira ngo nakawe cyangwa nakazo. ubuze ko ngiye wikorera mba naruhutse kanswe wowe ukorera abandi banaguhemba intica n'ikize. Uyu basi tubyoroshye. Wowe ufite uko wikoresha nanjye mfite uko nkorera umukoresha wanjye. Ngiye mfite akazi kenshi ntabwo mfite umwanya wo kujya kurya. Niba wowe ufite jyayo sibyo? Okay sawa urakoze. warigenje wazagushyira ku murongo urabeshya. Niba ari umugabo ntunzi niba ari ingwe noroye sinzi agira umujinya agira amahane ruwi wanjye nzaba ndeba. Ariko buriya abagabo bose bagira umujinya kuko muri kamere yabo bakunda gutegeka. Iyo rero abona utarimo kumva ibyo avuga bimutera umujinya ugasanga ari kwikubita nka kuriya. Hariho n'abarengera bagakubita abagore babo da. Ntakagira umugabo nkubitara agatsindwa n'Imana yo mu ijuru. Ubwo se abagukubitaho n'uri umwana w'uruhinja bahana ngo yamenye isahane bamwereka ko ari bibi. Abagukubitaho n'uri igisambo wibye yabagukubitaho koze iki koko? Umva kare ceceka. Ngo burya icyo umuntu yanga n'icyo abona. Uyu wivumbura gutya muri mu biro byawe ngo nuko mutumvikanye ku mwanzuro kujya kurya. Ubu muri mu rugo mwenyine yagukora ibiki? Ikibazo cya Ruwi rero nuko yiyumvamo igikomerezwa cy'igihanganye kitavuguruzwa kitagirwa inama. Mbese ngo ni byose buriya yavuze ngo turasohoka sinshobora kumubwira nti nta mwanya mfite. Iyo mubwiye ntidusohoke akambwira ngo ari mu kazi njyewe sinshobora kumubwira ni kareke. Iyo mbimubwiye ahita ambwira ngo sinzi agaciro k'amafaranga ngo mba nteta ngaho nyumvira. Abantu nk'abo bikunda bakaniyemera bakunze kubaho cyane ariko akenshi babiterwa n'ubukire cyangwa se kuva mu miryango ikomeye cyangwa se ubutegetsi akumva nta muntu utagomba kubaha icyo avuze. Uwo ni Ruwi wanjye amafaranga afite hari yagiye kuzamunyangisha. Nk'iyo tuganira ntumva mbwira utuntu twiza nk'utwo Benoni yajyaga ambwira ngo ambwire ko ndi mwiza ko nitonda ko nzi ubwenge. Usanga buri mwanya ambwira amafaranga afite amazu yubatse abakozi akoresha. Mbese ikiganiro cyacu mba numva ngihaze rwose. Kare kimivugire yawe shisha umukobwa we. Ubwo ntugikunda Benoni we ko numva utangiye kujya umugereranya na Ruwi? Wisuzuma utazashiduka wongeye gukora andi makosa nk'ayo wakoze mbere. Wibuke Benoni nawe bitangira waricara ukavuga ngo ndamukunda ariko ntiyize none nari utangiye kujya uvuga ngo ndamukunda ariko arirata. Sha ibyanjye na Benoni byo byararangiye nire. Sinakubwiye ko namuhakaniye burundu kandi nawe yarabyumvise kuko kuva cyagiye anzanira ndabona imodoka nkamubwira nti ntabwo byashoboka narongera no kumvugisha. Urumva rero ko yabonye ko bidashoboka nawe agatangira kwishakishiriza ahandi. aho iyo unenze nturengera. Nari tubigenje gute? Dushaka indi muri aka gace se? Erega aka gace karahenze n'inzu yose twaboneye ibyumba 2 nayo yaduhenda. Mu kintu cyonyine twakora ni ukubona amafaranga tukishyura. Niyo twabona se sha twayamuha akayemera kandi yamaze kuduha iminsi 15 ngo tube twamuviriye mu nzu. Wigeze wumva dusaba kumwishyura ko yadusabye kumuvira mu nzu? Ariko wishyize mu mwanya we wamwumva. Nitwe abantu muri iki gipangu tutajya twishyurira igihe. Urumva rero nawe bashaka kugaruza amafaranga yashoye mu mazu yayubakisha. Ubundi se ntayagaruza? Kwa dutinda kumwishyura bivuze ko tumwambura se? Ntinda kwishyura ko nanjye baba batinze kunyishyura reka. Erega we byo gutinda kukwishyura ntabwo abyitaho. Icyapfa nuko abona itariki mwavuganye igeze ukamwishyura. Nahamane ibyondo bye. Yageze ngo muri uyu mujyi ne wubatse wenyine. Reka mfate telefone sha mpamagara umukomisiyoneri mubwira nshakira inzu. Uriye ko ejo atazarara yibonye. Ngo zirahamagara wo mu kaye gace. Ndabwira bino kandi rwose yinshakira hano hafi cyane. Uyu mushinzi w'umukirenge muco mvuye muri siporo. Abone ko n'ubwanyirukanye ntavuye muri quartier.
rwose Nagende. twaba tuvuye nta n'aho twaba tugiye n'ubundi yazabona nayo izatunanira kuyishyura ahubwo mubwire azadushakire nko muri biriya bice byo hirya y'umujyi niho usanga inzu byibura zidahenda cyane. ariko kuki ushaka kunjyana mu cyaro kandi uzi ko ndi umwana wo kwitara abantu babiri tuzananirwa kwishyura inzu tubamo kandi dufite amaboko. iyi se ko byatunaniye kuyishyura niyo ducururizamo. ese byatunaniye kwishyura ko ari umukire ufite igikoma mu mutwe ntazi imibare abara. Nagende wowe ubonyeho umuntu usaba inzu aho yasabye amafaranga arinze gufata umwanzuro wo kuyidusohoramo se atari uko twabuze amafaranga yo kumwishyura. none se maze amezi angahe nta kazi mfite iyo niriwe nicaye hano amafaranga ariyandika. ubundi se nituva muri iyi nzu cyagukuye ku kazi kizahita kivaho ugasubireho. nanga ko igihe cyose utekereza ibi gusa ntabwo ushobora kwiyumvisha ko byibuze n'ejo wampamagara ngasubira mu kazi cyangwa iriya niyo hoteli yonyine ikeneye abakozi najya bagasaba n'ahandi. igihe rero bataraguhamagara cyangwa ngo ujye kugasaba n'ahandi ndumva icyizere ko twajya gutura aho tuzabonera ubushobozi nubwo ndimo mpembwe ntica ntikize ariko byibura hari aho najya mpishyura nkanahaha bikavamo. ariko ubundi ko kuvuga ari ugutaruka rya deni ubundi zashiramo ryari ngo wongere uhembwe amafaranga afatika. hasigaye amezi 3. apu nabihinduye ntabwo twajya mu cyaro tuzaguma mu mujyi nk'umugati. hanyuma amezi 3 nzakwereka uko tuzaba tubona ubukode bubi na bwiza. urumva ko mezi ari imbere rwose umushahara wacu uzaba wagarutse turi guhembwa neza kandi rwose nanjye nzaba narabonye akazi. erega umushahara wanjye ntabwo wose ugomba kurangirira mu kurya no kuryama no kwambara sibyo tugomba kujya tunabika duke kugira ngo natwe byibura mu minsi iri imbere tuzarebe ukuntu twakubaka akazu kacu. ubu urabona tuzabyarira abana 3 4 mu bukode tukabishobora. ibyo byose tuzabigeraho yewe ariko rwose winjyana mu cyaro nese ubusheri hari akantu wibagiwe rega ntubona ko nitugiriye uzajya ukenera guteguza ku kazi ibaza amafaranga buri munsi yo gutega mu gitondo na nimugoroba ubwo se urumva twayabona. uzi ko ikibazo cyo gutega ntari nagitekerejeho n'ubundi rero nategereje ku kwezi wongeyeho ayo twaba dukodesha yaba ajya kungana n'ayo twishyura hano. yego nyine erega umugabo azi ubwenge aba yabitekereje ahubwo nibutse agatekerezo ahantu rwose twakora amafaranga neza cyane. bwira se we cyagiye mu rubanza rwawe na Benoni urukiko ntirwategetse ko mugomba kugabana imitungo mufitanye harimo imodoka n'ibikoresho byo mu nzu. ibintu byanjye na Benoni rwose ntangiye kubyibagirwa ntugakunde kubigaruka kandi gusa nyine niko imyanzuro yari imeze. rero kugira ngo dukomeze twicwe n'ubukene reka tujye kugurisha iriya modoka ntabwo rwose turi bure na miliyoni 5 tuyikuraho ndetse n'ibikoresho byo mu nzu ntaburamo andi mafaranga rwose avamo ubundi tukayikenuza. ariko ibyo bintu ko nabwiye Benoni ko ntabishaka nkamubwira ntuzatunga utunganirwe sinjye kukugurishiriza imodoka sinayiguze ubu namutunga ukaye mubwira ngo nisubiyeho noneho ndaje tubigurishe. mukecuru muri aho rero ni amahoro. ni amahoro bya kinyarwanda. inzoso mukecuru none se amahoro ya kinyarwanda atandukanye n'amahoro ya kizungu? biratandukanye cyane. buriya iyo tuvuga ngo ni amahoro bya kinyarwanda tuba dushaka kugaruka ku muco wacu. ubusanzwe abanyarwanda ntabwo duca igikuba. uhura n'umunyarwanda yabwiriwe ukamubwira uti ni muduhe akakubwira ati turakora. cyakoze koko abanyarwanda tuzi kwiyumanganya cyane. niga muri kaminuza hari abana b'abanyamahanga twiganaga bitwaga ba Kasereka na Katongo ariko iyi karita ya resitora yabaga yamushiranye waramubaza guta amakuru Kasereka agahita akubwira ngo wapi njaye na niuma ngo nta kigenda ndashonje. ubu rero ni umuco wacu uraturanga. buriya kera umuntu yajyaga no kubikundi bagize ibyago aho ageze bakamubaza batese ko tuzindukiye ni amahoro akabasubiza ati ni amahoro mu byago kanaka yitabye Imana. yewe abanyarwanda turahisha ariko mbona atari byiza umuntu aba akwiye kuvuga ikimurimo adaciye hirya no hino. ni byiza cyane ahubwo umuco nyine ni umwihariko w'abantu aba n'aba ubatandukanya n'abandi batarabo. urumva rero tuvuye ku muco wacu natwe twaba nk'abo bana mwiganaga umuntu yajya kubaza ati amakuru ugahita umusanganiza ibibazo byawe. ntabwo ari umuco. ariko koko bitwigisha no kugira ibanga no kwiga kwihangana ntuvuze induru mu makuba ukiga kwirwanaho. yego ariko kandi mukecuru ndakumva mwana wa nubwo twaganiriye tugahuza urugwiro sinakumenye. byashoboka ko utamenye ariko njyewe ndakuzi witwa Karine wahoze ukundana n'umusore witwa Benoni. ko numva nzi cyane mukecuru.
uzi n'amakuru yanjye yo mu mwaka ushize. Ndayazi. Nyibwira rero nanjye nkumenye. Nanjye nitwa Bazubagira. Ndi umupfakazi, umuganje wanjye yatabarutse kera mfite imyaka 40. 40? Ko wari ukiri muto se kuki utashatse undi mugabo mukecuru? Icyo gihe nari mfite abana 3 kandi nkaba n'umugore w'igishongore, maze abagabo barandambagiza cyane, ariko kugeza ubu ngananya nta wundi mugabo nzi utari se w'abana banjye. Mukecuru urimo kunjijisha rwose. Guteze? None se ko wumva wari mwiza cyane kandi ko n'ubu byigaragaza, ukongeraho kuba wari ukiri muto kandi n'abagabo bakaba baraguteretaga kuki ntawe mwabanye? Kubana ni icyemezo kidahubukirwa mwana wa. Nararebaga nkabona ntawe umbereye muri abo bose ku buryo nabana nawe. Ariko mukecuru ndakumva, umugore wari mwiza gutyo muri abo bantu bose bazaga kugutereta nta mugabo wari urimo ufite amafaranga agaragara wari kwemera? Nujya kubana n'umuntu rero ukareba ufite amafaranga menshi ntimuzarambana, kuko amafaranga abonwa na bose kandi akundwa n'ingeri zose. Uzayasaranganya n'abandi bagore benshi, n'ibikurenga uzahaguruka utashye. Ariko niyo utareba ku mafaranga wari kureba kuwukunda. Kandi wambwiye ko bari benshi cyane, ntabwo wari kubura uwukunda muri abo bose. Abo nkunda bari barimo na benshi kandi bafite amafaranga n'inka n'amasambu, ariko nari narabuze unkunda nk'uko se w'abana banjye yankundaga, akantonesha akantetesha. Ngo iki? Ndabona utari umukobwa muto, ushobora kuba ugeze mu gihe cyo kurushinga. Wasanga ufite amayira abiri mu mutima wawe wibaza hagati y'uwo ukunda n'ugukunda uwo wahitamo. Umuntu wo kubana nawe si uwo ukunda cyane, ahubwo n'ugukunda cyane. Uwo ukunda wasanga umukundira ko afite iby'agaciro yaguha, ariko ugukunda agufitiye agaciro azaguha. Uguha agaciro rero aruta kure cyane uguha iby'agaciro. Uyu niwe mubana Imana yacyura umwe mbere y'undi, usigaye akabura amahitamo yandi nk'ibyo nakubwiye byambayeho. Mukecuru ndakumva mwana wa. Nubwo mwambwiye ko mwitwa Bazubagira ariko nduva ntabamenye neza. None se mwaje kumbwira iki? Nako mwamenye gute? Ubundi se kuki urimo kunganiriza ibi? Ugize ubwoba se mwana wa? Oya ntabwo ngize ubwoba, ahubwo nuko nshaka ko tuganira tuziranye neza. Nabikubwiye nitwa Bazubagira, ndi nyina wa Benoni mwakundanaga cyane, ariko kubw'ibyago ntimwabana. Benoni aracyagukunda cyane kandi yararwaye yaheze mu buriri, simuha ibiryo ngo abirye, ntacyo kunywa ashaka, yahagaritse gukina umupira, ibintu byose byarahagaze ngo ashaka igitego mu bakobwa. Umwari umwe rukumbi ku mubumbe w'isi ngo natabona Karine ntazava mu buriri. Ngubwo ubutumwa yampaye ngo nkuzanire. Ni wowe mubyeyi wa Benoni? Ni njyewe. Yo mama nishimiye kubabona. Kuri nanjye ndakwishimiye. Kuri nakumvaga mu magambo ntarakubona n'amaso. Gusa Benoni yajyaga ambwira ko afite mama we mwiza uzi kuganira, none koko nanjye ndabyiboneye. Ukuntu wanganije ndakuzi ukambwira ibintu byiza. Mama ubereye kuba nyirabukwe w'umuntu. Ese Mahi, ubona urimo upakiye ibintu byose ugiye kumesa? Ngo ngiye kumesa? Nako ngiye kumesa da. Irambeshya ntabwo ugiye kumesa Mahi. Gute se waba ugiye kumesa kandi nkabona ushyira imyenda n'inkweto mu bikapu unafunga neza amamashini nkufasha urugendo? N'ubundi narufashe kandi rwakure nshaka kutazagaruka vuba. Ibi ni kimwe kabyaramo. Uri mungu ugiye mu rugendo ukongera ngo ugiye kumesa, ubwo se ndafata ikindeki iki? Si ngombwa ko ugira icyo ufata ariko ko nta kintu cyawe nafashe akarabyo ukajya mu kazi kawe. Jya mu kazi se ntaza aho nsize ugiye? Urashaka kujya ugenzura aho ngiye hose se ndi umwana wabyaye? Umugabo nashatse. Yego kuva uyu munsi rero ushaka unigiye sinyira umugabo wawe. Ndagiye kandi sinzagaruka. Urebe neza rwose nta kintu cyawe njyanye, kandi nawe nyibutse niba ari icyanjye nsize nacyo nkijyane. Ugiye hehe se? Kandi urunaya ntabwo wumva ubashize umwanya ungana gute nkubujije kumbaza aho ngiye? Sinakubwiye ko ntakiri umugabo wawe uzashaka undi? Oya Mahi, oya rwose sheri wanjye, wigenda guma hano tugumane rwose umwana ngo byumve. Ubwo se kuko ugiye he?
nakujyanywe n'iki mahi wamburanye iki koko gitumye ugenda gutyo tutabanye ngo dusezerane mu mategeko no mu rusengero nk'uko twari twarabivuganye ngo tubyare abana dukore umuryango twarabisezeranye yego ariko amasezerano yose ntabwo ariko ashyirwa mu bikorwa harimo n'aseswe kubera siki natwe rero reka ngaha tuyasese amasezerano aseswa hari impamvu ifatika mahi ntumva kandi simbona impamvu ngiye nawe twatandukana byabaye rero mahi kuzi ko twakundanye kuva muri kaminuza twarangiza nkabona akazi ukakabura nkakomeza kugukunda imigambi yose mibi n'imyiza tukaba twarayifatanyijemo niki gituma ko kunsiga gutya ubona nanjye naragukunda urabizi none se wayi maze kubura akazi rero nkajya kwiga iby'amahoteli nashakaga kuzabana nawe neza dufite ibikenewe kandi amafaranga make nabonaga sinasibye kugusohokana mu mujyi no hanze yawo none se ko nawe wibuka ibihe byiza byose twagiranye ukaba wibuka zuke n'ingwatira twabyiniye ku mazi ukibuka nk'uko n'amafi twariye tugifite amafaranga ko nkuzi ukaba unzi mu businzi bwacu ntawe urakinisha guca inyuma undi iki gituma usiga ukagenda ngomba kugusiga kuko ntugishaka kunyumva nguhaye umwanya rero ngo uzabanze witekerezeho nuyisobanukirwa tuzasubirana kandi ntabwo niyoberwa burundu uzashaka nshake maheri nta wundi mugabo utari wowe washobora ingeso zanjye naremewe wowe kuko duhuza imico n'ingeso kandi ukaba ubyemera nanjye nkemera ibyawe maheri wakwihanganya ukagumaho koko ni ukuri ko Imana ntabwo nzongera kugusiganya akazi ko mu rugo nzabifata mu mutwe ko kandeba njye ntaha nkora isuku nteke menye n'imyambaro yawe ibyo ntabwo ari byo byatuma ngenda Ronera we kudateka rwose n'ubushake bwawe nzi ko rwose ntakwishwa n'inzara no kunyicisha umwanda byo rwose ntacyo bivuze kuko rwose ntawe utazi ko mfite umugore niba wumva kuvuga ko umugabo wawe ari umunyamwanda biguhesha icyubahiro najya mbyambara nta kibazo none se ikosa nakoze nirihe kuko ngo ndisabire imbabazi mugabo ariko gumane nanjye amahirwe yanjye ntawe na nyagasani Ronera rero kwirwa nkubwira ntijya kuzana amafaranga yacu ntunyumve ndabihaze uzigisha inama niba wumva ukwiriye kujya gushaka amafaranga uzampamagare niba utarabyumva neza reka mbe ngiye ariko koko biriya bintu nabiretse nawe ubwawe ukaba ureba igihe gishize nzagenda mbwire Benoni ngo ikimahe ubu nzamubwira ngo noneho nisubiyeho tugurishe bya bintu uriya mwanzuro afashwe n'urukiko kandi ntigeze ajurira ngo hari urundi rukiko rwawukuyeho iriya modoka 50% y'agaciro kayo n'ayawe wemerewe n'urukiko sinzi rero impamvu utajya kuyazana kuki udatekereza ko nagenda Benoni akanga kubimpa ku neza ubu se nasubira mu rukiko kurega ngo yanze kuma ibyo mwanyemereye usubira kurega iki se kandi umwanzuro uhari wowe no kujya ku rukiko ugateza kashe mpuruze ubundi ukajya kureba umuhesha w'inkiko akaza rwose akaguhesha ibyawe ku ngufu za leta uwo muhesha w'inkiko se nkamuhiye ukamuha amafaranga ubu se umuntu uzaba ujya guhesha imodoka n'ibindi bintu urumva uzabura icyo umwishyura kandi noneho akazana kugarukira kuko ikiguzi cy'umuhesha w'inkiko nacyo gitangwa n'uwanze kurangiza urubanza ku neza mahebe ubwo koko urumva udashaka kunsubiza muri bya bintu washakaga ngo tuzatsinda ngo wizeye abanyamategeko twarangiza tugatsindwa nk'abataburanye jya wizera nizera iki none ndebera utangiye ibindi ngo by'abahesha b'inkiko n'iki ntazakashe muruzi ngiye gusa ibi bintu by'amategeko nta n'ibyo nzi rwose ndanabitinya kubijyamo pe niba bitinya rero jya ureka ababitinyuka gusobanurira kandi ubyumve amategeko abiri yo gutanga ubutabera niba rero hari ibyo kwemerera ukaba udashaka kubifata aho rero niwe uri kwizera wibeshyira amategeko umva mahi reka turye dukeya ariko turyame kare biriya bintu by'imanza rwose sinshaka kubisubiramo ndetse numva byaranamahamuye mu by'ukuri singishaka kumva aho bavugira ijambo urukiko cyangwa urubanza ubwo umwanzuro wawe ndakuka n'uwo ngo nyine wo kureka rubanda rukaryoha mu bintu byawe hawe n'itegeko byo nabihawe n'itegeko ariko sinabihawe n'amaboko yanjye cyangwa umutwe wanjye muri make iriya modoka n'utwo tuba dushaka n'ibitanda n'ibyanjye mu mategeko ariko mukuri ni ibya Benoni icyo nyumvira ariko mahi wahise tukareka kwishora mu bintu by'imanza kuko nanone ejo tutazavaho dutsindwa ubwa kabiri isi yose ikatwota cyangwa ugasanga Benoni aducishijemo n'andi mafaranga yo kumushora mu manza z'amafaranga kuki washatse ko tuzana usekariye ahantu twajyaga dukunda kuhasohokera tukahagirira ibihe byiza cyakora koko ahantu warahakundaga cyane
sinzi impamvu ahubwo utahise ujya kwicara muri kariya gati k'ipera muryemo umunyenga. nuko nawe utaje ngo mfate mu mugongo ujye kunsunika. Yewe reka tubanze twica akanyota tujye kwiyibutsa ibihe byacu bya kera. Urukundo rukiri gitontomesha. Gusa reka mbanze nkubaze ikintu kimwe. Ushaka kumbaza iki se Beno? Kwambwiye ko wemeye ko dukundana, ubu nizere ko wabaye iwanjye burundu ntawe nkikurwanira nawe. Alo sheri. Ete sheri, uriye ko nje mu rugo nkakubura? None se kutampamagaye urumva wari kuza ukambona? Kutese mbanza kwisobanura ku mukunzi wanjye. Uruwo wanjye igihe cyose ngushakiye ngomba kukubona. Si ngombwa kubanza kugusaba rendezvous yo guhura nawe. Ahubwo suye. Hari ahantu nagiye simpari. Ntuhari nyine kuko ndabibona nyine kudahari. Ahubwo aho hantu wagiye ni hehe hatagirize? Hari inshuti yanjye twasohokaniye ahantu. Karine, amatwi ufite arumva cyangwa nayo murimbo? Aho hantu mwasohokeye udashaka kundangira, muri kuhabandirwa, muri kuharaguriza. Urashaka ko dusanga se? Hambwira nyine mbabasange. Kumfite imodoka se. Nkaba ndabuze sanse. Igituma ndaza kwirebera umugore mushaka niki? Okay. Za kuri ya hoteli yo hafi y'amazi. Nuhagera uze hamwe inyuma hari ubusitani burimo ibiti by'imbuto niho twicaye. Sawa reka nzi. Ubwo ngiye kwishyira mu 130 mu minota mike rwose ndakugize. Wihangana nari ndimo kuvugana na wa musore wanjye kandi agira ifuhe ritabaho. Burasa nari kumubwira nti kupa ndimo kuganira n'umuntu ngo yemere. Yewe none se ko wumva ari umukunzi wawe ugomba kumuha umwanya wawe wose nk'uko aba ukeneye. Ariko haheze mu kuvuga wibagirwa no kunywa fanta yawe. Basakira ngo usomeshe. Nawe rata. Uri kuriya wumva ko gukundana n'umuntu ari ukumurangura. Mwanya ku mwanya uri he, wagiye he, uri gukora iki? Reka ntukibaze ibyo byose. Uri umugore we kandi ibyo byose biterwa n'urukundo agufitiye. Akumva rero araguhangayikiye. Nagende. Ndi umugore se yarankoye iwacu baramuntwaye. Nabe yitonze igihe ntikiragera ngo ntware uko yishakiye. Naho kuvuga ngo nukumpangayikira ntabyo mbona. Umuntu se wumva ko yampamagara uko yishakiye akambona kandi nge namuhamagara simubone ngo ari mu kazi nkaho ngiye ntako ngira. Yambi sheri. Rambura amaboko duhoberane rwose. Ngwino ngwemo. Yambi nanjye nayarambuye ngwino nkugwemo. Sheri. Nizere ko uyu muri kumwe atari wa muginga ngo ni Benone mwaje kwihugikana hano. Umva musore, ntunzi sinkuzi. Winyita umuginga sindyi wawe. Twubahane rero. Urumva? Wongeye kuntuka igitutsi kimwe nahita ngushwanyaguza. Aka kanya polisi gakora akazi kayo. Unyumve kandi. Utwanyaguza sorohe wanjije bitazi na pomfu. Sawa noneho sha. Reka nze ngukubita uyu munsi ku buryo utazawibagirwa. Ndagukubita uzawushyire mu mateka ku buryo utazigera wibakirwa ko twigeze guhura nkuko nayo ngufite mu mateka. Sheri wirwana ndakwinginze. Ihangane sinshaka kubona mu Rwanda mupfuye ngewe. Ihangane niko ruyi yabaye arirata cyane kandi ntajya yubaha abantu. Se burya ni na sheri wawe. Nanjye sinkabimenye. Ngize umukobwa gusa utazi gufata umwanzuro. Ariko se ubundi wakundi nkandagira bitabo ukamenya keke. Kari ndekura ngo kubitira umuntu yicuze icyamwoheje kubyuka. Ndakwinginze kandi ndekura. Kunuka byo nabyihangane ariko kumva gutuka byo birandenze rwose. Ndekura cyatsa we. Niba ari ikintu uzetuza n'ukwanga umusore ukize shansange. Ukize. Gumane iyo nka yasajya yanira wowe uvume. Kari ntubona ingaruka zo kufata kandi nakwinginze ngo ndeka mbanze musore umugabo mu marema amagambo. None do reba do kirinze kugukubita. Ntubireba? Iyo ndekura ngwe. Muza kurwana mwari gukiranurwa n'abashinzwe umutekano wa hotel kandi barimo kujya no kubafunga nk'ababura. Cyakoza kuko wabona bari kumfunga nkagusiga kandi none wagahinda kari kuzansinda muri gereza. Ariko nimbwa cyane ndamugaye rwose. Ubundi umugabo arwana n'undi mugabo. Nta mugabo rwose ndabona ukubita umugore. Mana we. Ikintu nicuza mu buzima bwanjye ni uko narahuye na Ruhi. Ubundi ko kumusore nkuriya namenyanye nawe gute? Ibaze nawe. Nkwiye gutekereza neza nkibuka umuntu wamuje na Ruhi na nimero ye nkayisiba atazongera kumuza n'undi musazi nkawe. Ihangane rero ikiri kurira dore ishati yanjye yamaze gutoha yose kandi nta kandi kantu ufite naguhanaguza. Icicikire Kari, icicikire rwose.
gusa hari icyo nakubajije utansubije kari mbabarira utuzi ubona mbaye papa w'abana bawe hari icyo byagutwara Beno abasore dushobora kubana ni benshi ariko umusore ntashobora kubaho n'abana nawe ni Benoni. Ikinamico